Rwanda turaza kureba kandi mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye y'ubonanya kuwa perezida wa Repubulika yashyize umujyi wa Kigali muri gahunda ya guma mu rugo ariko ibikorwa by'ubucuruzi bikomeza gukora ariko kugeza kuri uyu munsi none abajya muri iyi mirimo y'ubucuruzi bw'imyaka ndetse n'amabotike bakomeje gukomwa mu nkokora n'ibindi ibyemezo bigenda bizanwa n'abayobozi utamenya aho babikura nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri n'abayobozi mu nzego z'ibanze nabo bashyizeho ibindi byemezo byihariye ku giti cyabo abakorera ubucuruzi bwabo mu murenge wa Gitega no mu karere ka Nyarugenge baratabaza kuko ngo batunguwe no kuzajya bacibwa amande basabwa kubabwirwa ko ngo mu maduka bacuruza barimo gusanga harimo inzoga ese ibi byemezo by'inama y'abaminisitiri hari aho bivuga ko nta muntu ushobora kugura inzoga muri botike akajya kuyinywera iwe ese ibi ni ibyemezo bishyirwaho n'abayobozi mu nzego z'ibanze ba gitifu ba mudugudu ba kagari cyangwa se hari ruswa ziba zishakwa mu bundi buryo butaziguye turi kumwe kandi turaza kubabwira ku bijyanye na wa muhesha w'inkiko wari warariye amafaranga y'umumotari wakoze agisida agacika ukuguru uyu muhesha w'inkiko nako uyu mwunganizi mu mategeko aya mafaranga arayanyunyuza ikibazo kigiye ahagaragara bati Celestin ntabwo akagombye gutangaza iyi nkuru ibyo bintu ntabwo ari byo rwose twakagombye gucinya inkoro ati Cedric da ntabwo ariko nkora turaza kubigarukaho turaza kandi kugaruka ku nkuru yanditswe ivuga ko ubushakashatsi bwagaragaje ko muri iki gihe kingana n'icyumweru kimwe umujyi wa Kigali ushyizwe muri gahunda ya guma mu rugo amashuri ayabanza yisumbuye na za kaminuza afunze ngo 50% by'abanyeshuri bibasha gukurikira aya masomo hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga turi kumwe na Akayezu Jean Dodie umutumirwa umunyamakuru mugenzi wacu akorera kuri murandasi yanze kuza mu bitangazamakuru by'amajwi n'amashusho sinzi impamvu araza kubitubwira Akayezu turi kumwe na Celestin wishe amaboko wari waratangiye gahunda yo kwamagana iterwa inda ndetse n'isambanywa rikorerwa abangavu yifashishije ikipe ye y'umupira w'amaguru yitwa Intwari FC ariko kuri iyi muri iyi minsi ya none ndahamya ko nayo irimo gucumbagira sinzi aho yahereye Celestin reka mpere iburyo bwanjye mpe ikaze Akayezu Jean Dodie umeze neza se ko numva ijwi ritaza covid ntikubereye nabi hano tuvuga cyane wari umaze kubivuga ngo nanze kuza kubitangazamakuru by'amajwi n'amashusho banza ariyo mpamvu nuko nta nizeye ijwi ryanjye neza ariko nanga amahoro gahunda ni ya yindi nyine tubwira abanyarwanda by'umwaka abanyamujyi turi mu mujyi wa turi muri guma mu rugo hano kwihangana kandi tukubahiriza amabwiriza ko zirangamba bashyizeho ntituzikurikiza nyaka aribwo ubuyobozi buzadohora bukavuga bati noneho nimusubire mu mirimo yanyu ukurikije nk'umunyamakuru musesenguzi ugakurikiza n'imibare turimo kugenda tubona ubu turimo kugwa mu ntege n'akarere ka Ruhango ubu ni covid bishoboka ko tuzagera ubwo tubura umurwayi n'umwe uyifite ntabwo icyo gisubizo sinjye nkikunda nk'umunyamakuru aho ngaho wishyize urujijo mu bagudukurikiye ngo nta wamenya wowe ubwawe mu busesenguzi bwawe umunyamakuru buriya ni umunyamakuru ariko n'ubundi niyo tugiye kuvuga ibintu akenshi tugendera ku bihari cyangwa se ku biba byatangajwe n'inzego ziba zishinzwe ubuzima cyangwa se nibyo tuba tubona njyewe nkurikije imiterere y'icyorezo uyu munsi ubwandu bushya buri kugaragara abo kiri guhitana hari igihe mbona ko hari igihe kizagera igihugu cyose umuntu wese umunyarwanda swati ntabwo bizagera ko abantu bose bandurira covid icyarimwe ariko hari igihe kizagera usanga byibuze ijanisha rinini byibuze tuvuge nka 60% by'abanyarwanda utaramiye covid aza bafite umuvandimwe cyangwa uwo babana wayanduye dukomeje kwirara uko bimeze uko nguko urakoze cyane reka mpite nakira umunyamakuru mugenzi wanjye umusesenguzi mwene Sirake umbabare uyu munsi ntuze gusoma mwene Sirake kubera ko ntuza gusoma mwene Sirake rwose nko kumbwira ngo nsinzavuge mfite umunwa uyu munsi uzi ko dufite n'amahirwe abantu benshi twakurikiye igitambo cya misa kuri iki cyumweru urumva ni amahirwe tujye twemera nari mbizi neza ko ari cyo gisubizo ngiye guhabwa Celestin ndakwakira muri ubu buryo Intwari FC Kabindi na Buki wiruguraga ku Matias COVID-19 yakubitiye ahababaza Intwari FC kimwe n'andi makipe yose ni ikibazo n'ingaruka za COVID kuko ikigamije ni kimwe
twarabibabwiye si ikipe igiye kujya mu cyiciro cya mbere cyangwa cya kabiri iyo izajya nyuma icya mbere intego y'umukuru no kurwanya industry rwa abangavu ariko yabana b'abakobwa batoya ngira ngo uzubone n'undi myaka umugamyaka 20 ingahe wafashaga w'imyaka 20 ariko uriya muntu wafashura umwana nawe akamuvugisha akashyira social media bireba umwana bireba ibintu no gupumbafu bireba nibyo intwari tunavuga tushaka ariko nuko iki kibazo n'abantu bagiye barushaho kwisonokira amaradiyo amateleviziyo bitangaza makuru byandika birabivuga abantu bumwe ntibumva bagateraga n'abandi bafata umurambo wo nyumura cyishije cyuka tokwira kweza bijya bari ibintu byo bitari ngombwa social media igufasha yego so rero ubwo natwe nk'intwari FC kipe uwitwa neza inshingano iki cyorezo nikiramuka gicishije make nuko gifite ubukana ariko nigicisha make ibikorwa bimwe bikazongera gusubukurwa bigakorwa ubu twashyizeho uburyo bwihariye bwa kabiri ni kuvuga ngo niba tugiye kugizenguruka uturere ibigo by'amashuri tujya n'abana dukina imikino igize aba yasubukuwe ubu nta n'imyitozo bari gukora urabyumva dutanga bwa butumwa turi kumwe n'abayobozi batandukanye nabo umuntu wese uraje ushingana kino kibazo cy'abana baterwa inda tuzajya tubanza tujye gufata uturere turi pilote tuvate ngo nko mu ntara amajyepfo dufata uturere tubiri kwikubitira mu majyaruguru tubiri mu burengerazuba tubiri mu burasirazuba tubiri cyangwa dutatu dukurikije imibare wo kugenda izamuka hanyuma tuzajya dukora n'utwo turere turashaka kuzadusaba tukazajya tubanza bakagira amapepiniyeri ibi bibazo bitazo byinshi by'uruhuri bishobora kuzaza nyuma ya covid abantu bamwe kubera gaze bamwe ngo batangiye bacanye ibiti bagiye kubimara ibidukikije n'ikibazo tuzajya tubanza dutera ibiti hanyuma nyuma yabone kubaho umukino kugira ngo tubanze nanone dusigasire ibidukikije ubu ni utema kimwe gitera bibiri ndirimbo ni ya kera utema kimwe gitera bibiri ndabyibuka ni ga primaire bajyaga dutera ibiti uzukora mu kinyura nkavuga ntiriyangire vrai niyangire iyo yateye ubu biti barabimaze ubu byo buravuga ngo wateki hanyuma none tubone gukumira urumva no yindi gahunda nziza so ubwo mwakomeje kuvuga ibijyanye n'icyorezo cya covid 19 nakubwira ko kugeza kuri ubu ahupa.net bakuzaniye icyo bise suite cyangwa se bombo bita ko izi bombo rero zitwa ko iki gipaki mureba kigura 3000 iyi ngiyi ikoze muri tangawize harimo akantu numvise kandi ndetse n'indimu ahubwo urabyumva neza Celestine ubwo nta bushakashatsi banza gashobora no korohereza akangaka iyi ngiyi ihashya kurikije turi iyi ngiyi iyi bombo ihashya icyorezo cya covid 19 mu gihe ushobora kunywa itasi y'icyayi kicyo kirimo tangawize nyinshi ushobora kurya aka kabombo kamwe ipati yose igura 3 aka kusete kamwe kagura igiceri cy'ijana buri muntu wese afite ubushobozi ariko uyu munsi ntabwo ngiye kuzibagurisha ariko mbanze ndemera ka Yezu aha ngaha ndagukingira rwose ndakabyanya reka nagurumbisha uburyo harimo akantu kanzangawize njya mu kanwa kugira ngo ntaka so ngaye gukorera mu cyumweru gishize ariko mbere yuko ugenda tukiri kuri ahupa abantu bashobora kwibaza ngo ko ibintu byinshi bifunzwe ko ingendo mu mujyi wa Kigali guma mu rugo ko kugenda ari ingendo isaba uruhushya ngo bikanga nyuma hari inkoko akambera kure ubu ahupa.net iri kugufasha kubona inkoko nimero ntibazibona inkoko nimero cyangwa kigabanyijeho 20% ikindi iyo wodarinze iyi nkoko ibihagaze 600,000 byonyine nta yandi mafaranga uri bwongereho turayikuzanira tuyikugereza iwawe nta nubwo bigusaba umwanya wo kuyibaga kuko izitunganyije iratunganyije neza irizewe ariko buri unashatse kuduhamagara ngo tukuzanire iyo korora cyangwa ku cyumweru tuzayirira hano oya nibyo tuzabuga ati mutuyirya kagusa nuko urugazo cyagurubye none yaranyishe uruka n'umwana wa papi yaragiye gwererwa wirira za gidosi uzirenze turi mvange yariye iki ibirayi akabara ndimo ndirenze inkoko kuri televiziyo yakwirenza yera kuri televiziyo kwirwa wirenze ibise yake muri iki cyumweru nibwo nkubutse mu karere ka Rubavu ni mu burengerazuba bw'u Rwanda nasanze hari abakunzi bacu benshi cyane na Salude kwa Fire yanyogoshe rwose yakubatuza cyane aba bahanga cyane iyo Salude niba yitwa High What High Class Salon iri hano mu mujyi wa Rubavu ikadusuhuza ba kwaferi bayikoreramo bakunda BTN cyane tubonana no gusuhuza by'umwihariko niho hantu mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rubavu nabonye abanyerondo
b'abanyamwuga bagufata singe bafashe gusa irondo ariko nubundi rekada tekereza umunyarwanda ufata initiative yo guhagarika ikinyabiziga sumu polisi akamubaza ati kubera iki urimo kugendera amasaha akamusobanurira akureka ukagenda ariko kuguhagarika ajya ku ruhande akaberereka mve kuri stade inkuru nayikoze rayivu batangira kubariza amabwiriza ya saa 12 dusanga abantu bafashwe barenze ku mabwiriza yo kuba batageze mu rugo saa 12 muri stade yose ntibarenze abantu 30 impamvu zibi akarere ka Rubavu ni kamwe mu turere twagiye tugira ikibazo cyo kwibasirwa n'ibiza nako ni indwara z'ibyorezo sinzi nimba hari ibintu bimeze neza cyo kwibasirwa n'ibiza n'indwara z'ibyorezo harimo za Ebola n'izindi byatumye ari icyorezo cya COVID bacyumva cyane bituma icyorezo cya COVID ingamba zibiteguye bituma ingamba zishyirwaho kuzubahiriza biboroheye cyane bumva mbese bumva vuba nicyo nakubwira cyo mveyo rero nkimara kuvayo kuri stade bwije uri iyi mihanda nyamuneka akarere ka Rubavu gafite uduhanda twinjiranamo nyoberwaho ndi buce nawe warayobye nk'anuzi ariko abantu muyobite byawe uyo reka nsabe ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu n'umurenge wa bashyireho nimero nk'izi wa Gisenyi bashyireho imihanda bayiha amazina bayihe nimero rero kuyobye kubw'amahirwe usubiraho wavuye nageze papi nabwo yasubiye haramucanga ari ukujyaho mvuye sibyari gushoboka ari no kujyaho ngiye ntibyari gushoboka ahubwo nyobeye mu gahanda nsanga abanyerondo bamaze gufata akabari gafunguye bifungiranye barimo kunywa harimo abantu bambaye impuzankano ya sivili abanyerondo bati nituvaha bagumaho ba bantu kuko yabo nkweye manyinya ntago babasha kuyikontorora avamo barasohoka umwe muri bo akubita umunyerondo amukura amenyo abiri umuturage wari uri mu kabari ariko icyo nakundiye ubuyobozi kugeza kuri ubu bari muri ako kabari barimo gukurikirana barimo barakurikirana ariko Rubavu nta nubwo wajya kuvuga ngo ni ikibazo cyo muri COVID gusa nigeze kuguha ubuhamya Rubavu no muri iki gihe nk'abantu begere umupaka wa Kongo hari azagoma nanjye ubwanjye nigeze gukora ngira ngo hari kubwa ariko hashize igihe mbaza hari ayoborwaga na sheba abahamya asendera cyangwa ni bahamye ko ari Rubavu basa sheba mbese ni vuba cyane ni vuba cyane hari ku ngoma ye cyangwa ku butegetsi bwe bw'akarere birumvikana icyo gihe baramfashe nafashwe bamaze ngo twarebye isura tura ntituyizi umuntu wamfashe yarampagaritse nibona nigendera n'amaguru ariko nanjye yari inkuru ndimo nyine ishaka meze nk'ainvestigation ndimo nyine ndeba ukuntu arambwira ngo uzi ko twamenye ko hano mu mujyi arimo agiye nkuru ku muntu agenda akata ntabwo arazi ko ndi umunyamakuru kuva saa 12 bafashe saa 12:40 muraza aramwe ngo ariko twarebye rwose bihangana ndambwira nti wowe ufashe urinde niki sanga niba ari NSS w'akarere arambwira ngo buriya none turaganira namubwira n'iki ajya no kubaza nti hari ibintu ndimo ariko hano buriya n'ubuyobozi ibiganiro turi bugirane abayohereje mesaje hirya bahita bakora kominika iteye ubwoba none nawe ati ndabizi atari no kuva kare hari ibintu arimo n'ikigurya arangije none turigana bisanzwe none arambwira ati buriya nanakwerurire umwe ati buriya wemera ko hari abantu aho wakataga wigeze gukata ahantu hariya ukata mu iryo ugana hafi y'umusizi igiti kugira ngo mwari muri kubara hari ahantu ugeze gukata umanuka nk'utambika ariya kugendana n'umuntu kandi utazi uko ari kugendana wari maso cyane wongeye kuzamuka hariya n'umugeze hano turibaza tuti umuntu turabona tutazi ibintu arimo nyuma nibwo nyine twaganiriye mbwa ati ndanabashimira ndamwe nti ibi binyeretse ko mukora barakora Rubavu rero n'abandi mumeze gutyo mujye mukora munyemerere mbere ko dutangira ikiganiro ngiye guha ijambo ry'Imana kuko mukanya iyi mvugo turayihindura
ntabwo ejuru y'abafuti y'abamwe mu bayobozi aza gutuma gyeseretse mu karere n'ose mu karere karuhanga n'uzi ko umubyaza akurikira nko gusambanya umugore yari arimo kubyaza umuntu ufite agaciro akurikira ariko nyine ntanubwo mu karere karuhanga ntibyadungura oya none nageze aho yaruhanga se seho hejo bundi habonetse baba baba no bakara ba divé aha ndakoze ibyo kwambara gapfuka munwa kuvuga ngo umwana ntazasubira mu ishuri bavuga bati si yarangiye none ntazanga n'uwo muforomo wabikoze dore igitero ibyo byose ahanini biba bituruka ku miyoborere mibi ntabwo rero ushobora kuvuga ibyo bintu nimba nategeka tuselesite nimba vice mayor wa Rubavu na gitifu umurenge wa Gisenyi n'abanyero abo bose bari barimo kunyagirwa n'imvura bari mu kwabaturage ariko nuzamo kuzengurutse ruhango gahura byimura na gitifu umurenge ariko mu ruhango ntabwo wajya kubitindaho byinshi ntabwo abitindaho none nibyo gutumira myaka gusubiza kuri ya ngo sindi ku rwego rwawe gitifu nagura na mwe bagira akarere ndakiyobora sinakubwiye ngo ugende hano buriya wasaga namubwiye gutyo kugira ngo rero munyemerere arakandikize kuri sitati yanjye mu kanya ngo mwitegure amatora buriya kariya uzi ubwenge amatora y'inzego zibanza ejo ni kwa kabiri batumaga no mu Kinyarwanda ngo umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza ariko reka amakanya seretse wamenye ko hari ahantu kuno nyine murabakorera utuntu hirya no hino ngorera nashyizeho gahunda yo gushyira abayobozi bananiranye nakoze icyo bita akarwa akarwa nyine ushyira abayobozi bananiranye kayoborwa nakashyizeho umuyobozi wako namugize wa Nyamagabe yungirijwe n'urubango hanyuma wamushakira nk'umugi cyangwa abantu bagomba kuyobora hanyuma wa mugitifu wo muri Gisagara umwe wakubise umuragapfa niwe visi niwe muyobozi wungirije wa kabiri hanyuma urabona wa mugiye ni bodi kananiranye gashobora kujya hano none gafite n'abashinzwe umutekano uriya mugiti fu gashora wa wundi ukubita abayobozi ngo tabaze bitaje abaturage wagatenga se urya ni ushinzwe umuco abashinzwe umuco wo guhondagura abo bayobozi bose noneho harimo na agenda urabona bafite na kontaburi nabahaye n'abakontaburi urabona wa wundi wanyereje miliyoni 120 na singa niba ari wa Rugerero niba ari hese kwa Rugerero niwe je none ko kontaburi numwe nyereje miliyoni singa iriya sako ndi kuyikoraho ikintu cyiswe inkuru selefite uwo ngororero wanyereje miliyoni 21 namugize umukontaburi harimo ugenda rwose hanyuma wa mugitifu wa wanze gusezeranya abantu wababwira ngo umwe ni muri Huye muramwibuka n'abanyamakuru batinye kuvuga bahari mu ntara batinya kuvuga icyo gihe meyani wabisezeranyije aravuga ngo yishe umuntu ngo aje gusezera mu ishumuntu ko ajya muri riba akajya mu agatabwa muri riba gukurikira mwishorega uriya gitifu rero namushinze ubutabera akaba nayo kugira ngo azajye akira abandi bagenzi niwe ushinzwe ubutabera muri ako kabo noneho harimo abayobozi benshi hari undi murambo ejo bundi washyinguwe nyuma y'ukwezi kumwe n'iminsi itandatu n'uwo mu murenge wa Gahanga ni umuntu wari umaze ese gitifu urate gatoya gitifu wandera kuyaza kuri ba baturage nabo turamu umwanya none ba baturage bawe tekereza ariko akahe ndase bashotse afite umwanya usanga abate none mu murenge iyo myanya ni igira muri igaba umuntu wese muri kwananiranye aje bundi abaha imyanya ubwo feste soma twinjire mu kiganiro ngo nagira ngo mbereke gahunda iri imbere ko ari nziza abananiye mu nziza biri imbere muri none irya rundi ry'umwuga rya Gatenga ya Gatenga na banza na rusorongo rimeze nabi niryo rizanandera none uzaba umutekano ni dasoba badasoba ari kumwe na sebashotsi ku buryo mazange none sebashotsi yaramugize shoferi uzajya utwara abo bayobozi abazajya batwara muri buti kuko ntihashobora ubwo rero n'abandi mushaka kunanira urumva ko tubabere mu migani hari umuntu wambwiye ngo tukagira akarere ka 31 ndabwira ngo twaba tugiye kwisebya nk'abanyarwanda reka turebe tukite nk'akarere ka 31 no kubasabira itorero oya tuzasaba mu kivu hirya oya tuzasaba kugira ngo batarenga ahantu ahubwo twasaba niba kosoka ariko tuzasaba muri sosiyete nyarwanda twasaba igice kimwe cya Iwawa bakerekezwayo cyangwa zizasharira ariko mazane hamwe n'impu y'abantu cyangwa se ushobora kureba ahantu nyine cyangwa se mu birwa bya mazane na sharita kubera rero byose urumva abantu bakora nabi tugomba kureba rega n'ibitwubaka mu ijambo ry'imana gato nihuse mwene sirake nk'uko maze kubimenyera ndabasomera umutwe wa karindwi ku murongo wa mbere
mwene Sirake umutwe wa karindwi umurongo wa mbere ngejeje nko kwa karindwi reka ndiba wonisoreza harigira ati ntukagire nabi nawe nabi itazakugwirira uzamaganire kure akarengane nako kazaguhunga amina mwana wanjye ntugatere imbuto mu mabimba y'akarengane kuko azagasarura inshuro ndwi urabubyumva shaje iwe ntugasabe uhoraho ngo akugire igikomerezwa n'umwami ntukamushakeho intebe y'icyubahiro ntukigire intungane imbere y'uhoraho cyangwa ngo wigire umunyabuhanga imbere y'umwami uzirinde kuba umucamanza hatutazananirwa guhashya akarengane maze ukabura umurava kubera gutinya abakomeye ntuzahemukire ikoraniro ry'umugi cyangwa ngo witeshe agaciro imbere ya rubanda urakoze cyane ntukongere icyaha mu kindi kuko nta na kimwe utazaherwa igihano urakoze cyane so aho arahagije reka ushaka tugeze aha ngaha mu gihe abantu benshi ni ijambo ry'Imana n'umushaka muri ryakire cyangwa muri reka kugira mu rugo nisangahe mutwe wa karindwi kugira mu rugo nisangahe reka tubanze duhere ku isaha saa kumi n'ebyiri urakoze cyane ndaje nkubwire mu kanya gatoya reka tubanze dufate akanya twihanganishe abakunzi ba siporo muri rusange abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Siporo kubw'urupfu rwa arya ni Serugi ni Seburembo umusaza wagize uruhare mu gushinga ikipe ya Kiyovu Siporo akayikinamo akaba n'umuyobozi kugeza kuri ubu yari umufana w'icyubahiro ndetse n'agace kamwitiriwe muri stade Regional Nyamirambo yatabarutse tariki 21 z'uku kwa mbere 2021 asize umugore umwe n'abana Seburengo tugiye gukavaringa inkuru yabo umwe mu muryango bashatse gukubita itangazamakuru turaza kugaruka kuri ayo mashusho hanyuma tuza kureba umwuka uriho kugeza n'umuntu kugeza uyu munsi wa none byamaze kumenya abayobozi mu nzego z'ibanze mu nzego bwite za leta bari badutangarije ko muzehe Seburengo ngo yazize uburwayi cyane ko yagwe mu bitaro bya Kigali CHUK ariko mu kiganiro cyihariye twagiranye n'umwe mu bayobozi b'abafana ba Kiyovu Siporo yashimangiye by'uko muzehe Seburengo yazize icyorezo cya COVID-19 ndetse n'ubundi burwayi yari asanganywe bw'impyiko reka twakire Hamed ngo wamuyovu ukomeye cyane twakire Hamed nagiye namusanzi we arabyuka rwose arambwira ariko turamwakira mbere cyangwa turabanza turembere uko byari bimeze oya reka tumwakire mbere reka tumwakire mbere ibyabaye turabireke tuze no kubitera umugongo kuko yasabye imbabazi abakunzi ba BTN ndetse na BTN muri rusange ku myitwarire itarabaye myiza mu kujya gukurikirana shatse wavuga ngo idahwitse yabisabiye imbabazi agira ati reka ngushimire Bwana Ndahiro mvuga ngo reka ngushimire Bwana Ndahiro mvuga ngo ni umwanya mwiza nk'uko wabivuze ukomeza kwihanganisha abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport cyangwa se abasportifu bose muri rusange nkubwira rero yuko niteguye kuganira nawe kandi nk'uko wabivuze nkakubwira icyo Seburengo yazize nk'umwe mu bamubaye hafi ndetse nk'umwe mu bari basanzwe babanye nawe neza umusaza Seburengo ni umwe mu bantu nakubwira yuko ubundi mu buzima busanzwe ntiyafatwaga n'indwara ibyo ni imwe mu mpamvu zibitera cyane cyane ndashaka kuvuga mu basportifu barabizi iyo wakunze gukora siporo umubiri wawe physically uri fresh uba umeze neza mu mubiri pe abasirikare b'umubiri wawe bahora biteguye bahora bafite imbaraga nicyo rero cyatumye Seburengo muri uyu mwaka yari amaze kugeza mu myaka 75 ariko aho atangarije ngo ararwaye ndagira ngo umenyeshe ko ubwabyo byateye ubwoba bo mu rugo bihutira rero kumujyana kwa muganga hari agaklinike kari hariya hafi ya Dialogue hari kuri 40 bababwira ko umuntu babona arwaye impyiko bahita babahana transfer bajya kumuhima naho barongera babaha transfer kugeza ubwo noneho atashye amaze gutaha ageze mu rugo yari yagomba kujya CHUK none bafata icyemezo cy'uko bagomba kumujyana CHUK ariko bamujyanye mu masaha nimugoroba kubera yuko urabyumva yumvaga atameze neza ageze rero za mpyiko bakomeje kureba nimba hari icyo bashobora kumufasha ntabwo byakunze urabizi uburwayi haba harimo umuntu kuba yakira cyangwa se agapfa Seburengo rero yaje gupfa ariko kwa muganga imwe mu mpamvu yatumye arwarana n'abandi barwayi bagenzi be ni ku cyo batakaga zari impyiko icyo abaganga bari babonye zari impyiko ariko nk'uko ubizi papi ni gahunda iri hano mu Rwanda minisante yarabitangaje abajyanama b'ubuzima mu Rwanda barabizi
umuntu wese umaze kwitaba imana cyane cyane yari muri iriya myaka 75 urabona n'ubu barimo barapima covid bahereye ku myaka 70 ni imyaka abantu benshi bageje kuri iyo myaka bari muri risk yo kuba bakwandura iyo ndwara kubera ko abasirikare babo mu mubiri birumvikana baba bamaze gucika imbaraga seburengo rero nawe bamaze gukora autopsy basanze yarafite n'ikibazo cya covid icyakurikiyeho rero nkurikije urupapuro nabonye ngira ngo ndaza kuruguha kuri attestation de décès bamuhaye kuri CHK banditseho ko azize uburwayi bwe sa maladie please covid yarafite uburwayi ariko noneho nyuma ya autopsy yakozwe amaze gupfa nanone basanze afite covid iyo ni imwe mu mpamvu yatumye yaba ari kumusezeraho yaba ari amasengesho byose byakoreye kuri CHK nyuma nanone basaba ko abantu bahita bajya gushyingura muri uko kujya gushyingura iyo umuntu afite ikibazo cya covid nacyo nshimira RBC bakurikirana uwo murambo kugeza abantu bamaze kuwushyingura batera imiti abavandimwe be bahawe imyenda banditse izo maske babatera imiti kugira ngo bataza kugira uwakwandurira muri uko kujya gushyingura mbese RBC iba hafi y'abantu bajya gushyingura umuntu ufite ikibazo cya covid rero nawe n'umwanya mwiza wo kubashimira ko bituma abantu badasigaranwa n'agahinda seburengo rero twaramushyinguye hanyuma ibitaragaragaye neza ku kiriyo nibyo wenda nangira ngo nihanganishe abakurikiranye BTN ni ikibazo cy'uburakari abana be uburyo yabafataga na n'ubu ntago bari babyumva ntago bari babyakira kubera ko seburengo mu buzima bwe bwose yabayeho yabayeho ari umusaza uzi gukora yabayeho ari umusaza uzi kwirwanaho yabayeho ari umusaza kugeza ku mwana we washatse yarakimwereka ko ari umwana yakurikirana ubuzima bwe abanye gute n'umugore we abanye gute n'umugabo we yewe naho bitagenze neza ko seburenga imana yamuhaye umutungo akabasha gufasha rwa rugo abo bana rero bari bafite uwo mubyeyi bamubona nk'imana yabo bamubona nk'igitangaza muri bo kwakira ko yapfuye byari bigoranye ntabwo byoroheye inzego z'umutekano rero kandi nabo barasabwa kubyakira ko seburengo yabanye neza n'abantu umuntu kugira ngo ajye kwitirirwa igice kimwe mu bigize stade bigaragaza ko muri siporo afite uburyo yabaniye neza abasportif buri wese rero yumvaga yahagera buri wese yumvaga yaza kumushyingura gusa ntabwo byari gukunda birumvikana kubera ibihe twari turimo ibyagaragaye rero mu mashusho yabanjirije iy'uyu munsi aho abana be bamwe mu baturanyi bagaragaza ko batabyumva impamvu babakura ku kiriyo bahanye intera bumvaga ko kwambara agapfukamunwa guhana intera gukoresha gukubita itangazamakuru ibyo byose nibyagaragaye umuntu none ahangaha adashobora gushima ariko ngiye nk'uhagarariye abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport ku rwego rw'igihugu nagira ngo mboneraho n'umwanya wo gusaba abanyamakuru ba BTN bahageze imbabazi mu zina ry'umuryango wa Seburengo kuko ari mubona ari nyoboye ibyabaye n'agahinda ibyabaye n'umujinya abantu basubiye inyuma zaba inzego z'ibanze zibagira inama nabo kandi uyu munsi ntekereza ko uyu munsi musubiyeyo uko babakiriye siko babakira naberetse ko impamvu nta yindi kari agahinda kwari ukutakirira urwo rupfu ariko ubundi nta wuyobewe yuko itangazamakuru icyo rimaze uyu munsi abari burayi bazi ko Seburengo yapfuye ariko ukurikije covid turimo nta wari kuzabimenya iyo hatabaho itangazamakuru twebwe rero duha umwanya itangazamakuru kuganira naryo kuriganiriza kuko tuzi ko ridufitiye akamaro kurusha icyo twe dutekereza ko dushobora kuba tubafasha ikintu utazibagirwa kuri muzehe Seburengo ni iki papi ikintu ntazibagirwa kuri muzehe Seburengo yari umwe mu banyakuri yari umwe mu basaza bahana Nyamirambo batigeze barikwa n'ingengabitekerezo iyo ariyo yose ibi y'idini ibi y'ubwoko mu bo twaganiriye imbere yawe nababwiye uburyo muri jenoside utarashoboye kurokora abatutsi bari barimo baricwa utarabishoboye yaranumye araceceka Seburengo rero siko byagenze kuko muri jenoside ubwo bahamagaraga inama yo kugira ngo bareba abatutsi basigaye ariko babeshya ngo ni inama y'umutekano muri iyo nama yabereye ku mashuri yo kunwari hakaza gupfiramo umugabo witwaga Karake Seburengo akimara kumenya ko bishoboka Karake interahamwe yitwa Fideli yaraje ihagarara amarembo yari kunwari iravuga ngo nimugire ubwoba ni kuri brigade bari kuzibura imbunda Seburengo ariko hari undi umaze kumubwira ngo Karake baramurashe yahise abwira konsegere gore ari hano muri gereza y'amageragere ati konseye iyi nama wahamagaye nimba ari inama yo gushaka abatutsi basigaye twe siyo twajemo twari tuzi ko tuje mu nama yo gushaka amahoro ngiye isi nayitabira kuko sindi umwicanyi mugenzi wanyu iryo jambo rero muri biriya bihe twari turimo sintekereza ko hari undi muntu washobora gutinyuka kurivuga usibye Seburengo wabashije kubigeraho ikindi nakubwira ni uko muri football duhuriramo
ikibazo cyose cyagoranye mu mupira w'amaguru uhereye kuri Perezida Siza Kayizari afande umuntu waba waratinyutse kumubwira ngo ibisimbyemera ni Seburengo wenyine kugeza uyu munsi kuri afande uyoboye federation sibyo se Kamana Jean Damascene yayoboye na Kiyovu ibyo Seburengo yabonye bitagenda niwe wenyine wabitinyutse afande Sekamana ziseburengo kubera gupinga kubera kwanga ibyo abona bitagenda neza icyo kintu rero umuntu cyamuranze mu buzima bwe kwanga gutsimbarara cyangwa se kwanga kubabarira mu mutima ibitagenda gatinyuka akabibwira abantu numva ari wo murage ansigiye ikindi nakubwira nuko Seburengo ni umugabo w'umuyisilamu abantu benshi baziko abayisilamu batunga abagore benshi ariko Seburengo asazanye n'umugore umwe witwa Beste yitwa Hamid akorera hano kuri 40 Seburengo abana be bose yabyaye baba bo yabyaranye na Beste nabo umuntu aba yarabyaye hanze byo ni ibintu bisanzwe ku bagabo bose mu rugo rwiwe babafata kimwe kubera ko yirinze kuganzwa n'umugore amubwira ati umwana wese nemeye ko ari uwanjye nagera ahangaho uzamufate nk'uwo twabyaranye icyo rero nacyo numva ari ubutumwa bwiza ku bagabo bose kuko hari benshi abana babo usanga batagira umwirondoro cyangwa se ugasanga atatinyuka no kumugeza mu rugo iwe kubera kutaba umugabo mu rugo icyanyuma nakubwira ko niko Seburengo yari umuyisilamu unabiharanira Seburengo ni haji yagiye imaka nyamara hari abandi benshi Valence bafite amafaranga aruta ya Seburengo byananiye icyo kintu rero cyo gutsimbarara ku byakunda icyo kintu cyo kugaragaza uwo ari we noneho ikindi cyaje kuvumburwa mu kiriyo cye niko Seburengo yari afite abantu barenze ijana afasha mu buzima bwabo busanzwe ariko nta muntu umwe yigeze abibwira hakaza abana ati njye niwe wanyishyuriraga ishuri mbaye uwande hakaza abashomeri bahari kuri 40 ati njye inzu nyirinzi yo yanyirukankanaga ni Seburengo wamfashaga mbaye uwande uwo mutima wa kimuntu rero uwo mutima wo kugaragaza ko kubanira neza abantu ari byo biguherekeza ibyo nibyo nabonye byaherekeje Seburengo nashidikanya rero ndemera ko ari umwe kuko nibijuru ribaho nkuko tubyigishwa Seburengo none wangashobora kwicaye mu bwami bw'ijuru ndagushimiye cyane kandi mukomeze kwihangana murakoze namwe So ngaye nguko rero rika tuboneraho kwihanganisha abayovu bose muri rusange tuboneraho guko gukomeza gufata mu mugongo abakunzi ba siporo mwibuta ko yari umwanya w'ikiganiro bivugwa mu cyumweru ndacyari Ndahiro Valence Papinde cyari kumwe na Celestin Ayushomoko ndacyari kumwe na Akayezu Jean de Dieu ikiganiro cyo n'ubusanzwe muraza gutanga ibitekerezo tukiva ku bijyanye n'iyi nkuru y'akababare yo kubura umusaza wari inkingi ya mwamba mu ikipe Kiyovu Sports tunihanganisha umuryango we twihanganisha abafite abahuriye na siporo muri rusange yaba ari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo reka duhite tuhera mu karere ka Rubavu aho abanyamuryango ba koperative muri Sport TV rero rimwe tunashimire amavubi y'inyaye mwisunze kunganya twe turabishimira amavubi ibaze ese gutsinda biragoye noneho kunganya ugushimira amavubi ko yanganije kuri stati yanjye na kuri stati yanjye navuze ngo gahunda yaguma mu rugo babaye bavuze ko izakurwa nuko amavubi yatsinze twazavayo rya match bagiye gukina bari gukina na Togo bashobora kuyitsinda harya sejo sinzi mu kanya hari ahantu nari mbonye ku mbuga nkoranyambaga umuntu ashyizeho aka video agaragaza amavubi agiye ahantu bazakinira ewan baherekejwe n'igisirikare Kongo ni agace kabamo umutekano muke ni ukubanga ikipe y'igihugu iherekejwe n'umutekano wa kaje wa mukinnyi waje kubura jezi yo kwambara ngo bagasanga yiyambariwe n'umunyamakuru kazi hari bagenzi bacu babonye barimo kuvuga buriya ngo ni uwo yajyanye oya murate gahunda nimero 24 murate gahunda n'umunyamakuru 24 na n'umwe hari ukuntu ushobora kuryamanya n'umuntu akakwambura umwenda uretse se gato wenda iyo ni analize yanjye ni analize yanjye hataza kugira ngo uvuga ngo simba mu gisata cya siporo atari wari ugiye kuvuga amasaha akabara bafashe bati wenda icyo cya breakfast kirageze ugahita wambara ibyo ubonye ugasohoka ukagenda wagasanze bakagufata gafoto wasanga yaje kuko iyi jazz nimero 24 ya buri wirengero jis kamena n'uyu munyamakuru kazi nyuma yo kwigaragaza ntago yigeze ishyikirizwa ikabutura yayo ariko nta nicyo bidutwaye abadukurikiye kuko ribu mu minsi yashize yavuze ko iri gukora iperereza kuri zira jazz zibwe ngo zibwe ariko nanone niba bari gukora iperereza kuri jezi zimwe banakora iperereza ku bagiye gutobanga jezi z'igihugu ntabwo wahita ubanga utayibye
Uriya mwenda ikibazo cyaba kiri hariye ari kandi Kigali naho yavugaho yahukuye hanyuma bakajyana bazadusora uburyo bajyanye nimero bakazishyira mu kibuga bwo nazida uyega n'abandi kibazo ni ikikubwira nakubwiye ko ikikumuta y'umuntu ya delegate ndabiye nawe aya ferwafa iri muri bya bigo bisa nka bya kwa bifunga imiryango ari yavuga ati izishingwe mu muzimu ahandi ferwafa nero ifite ikibazo gikomeye akajagari karimo navuze ngo ari umuzimu niko niko FIFA irazira iravuga ni bande babikoze ni kuri Twitter ya Ferwafa irofa unyumvira nakubwira ngo nakajagari nabagiye kwa no tufite inzego zabo z'abayobozi ntabwo none ko arona mbonye ngo 28 nkasoma ni mutagaza kuri 26 ubugeni nakubwiza kuri bya cyanze sinzi tariki bwo ntabwo urumva nyine ni cyakibazo cya Ferwafa hamwe ndimo ndabona tariki 28 ahandi ngabona ngo ni tariki 26 ubwo rero reka mbabwire akabisa none se reka mbere kandi dakurikira siporo cyane ubwo twatangiye ijambo ry'Imana abasenga basengera Ferwafa ubwo icyari Ferwafa cyabaye Ferwafa bavuze ngo aya makaminuza ntiyemeye ngo umuyobozi uzashyira ubizemo mu kazi ariko nabwo ntabwo bigeze basobanura impamvu za biriya nyine n'amatangazo bazayite minisiteri y'amatangazo nibyo udashobora kuvuganira abakozi we ndanga igenda igihe hariye ibibazo by'abakozi umushahara fatizo baba barambuwe aba byagenze gutya tuzahora tubona mu itangazamakuru abakozi mu bihugu nibyo minisiteri ari ibifite mu nshingano ikaba idashobora kugenda ngo ibikorere ubuvuzi baringa baringa urumva se wavuga ngo icyabo ni ugucungana na saleri bagucungana n'amavuta bashyira mu modoka bo mu misoro yacu nuko twonka imitsi iyo minisiteri akabaye ifunga ubwo mwese numva dusengera umugozi umwe tuvire kuri iki tugize tuti niba inzego zibishinzwe zitwumva nimufate minisiteri akozi ba leta wenda mwite y'amatangazo bimwe mu byifuzo by'abanyamakuru bakoze ikiganza byaga mu cyumweru mureke mujye gukora inkuru kuri iki kintu mufate n'abagiye minisiteri y'amatangazo hazahari konji tariki n'iki yaza bari konji ibusaza bari konji umurushya w'amatangazo ya leta reka tubivemo reka tubiveho muri ubu buryo bimwe mu byifuzo by'abanyamakuru bakoze ikiganiro bivuga mu cyumweru bashimangiye ko minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo yakabaye yegekwaho imiryango cyangwa se igahindurirwa inyito naho Ferwafa ngo kuri ubu ngubu mu busesenguzi bwayo bakababona ari Ferwafa
bitabaye ibyo hakaba hari icyakorwa iyizi nayo ikaba yakwegekaho imiryango cyangwa se agashaka abayobozi babishoboye bajya guterekamo intebe bakagira ibyo bakuramo nk'imizimu yabaye akarande ikaba yaragurizwa BTM TV mu kiganiro bivugwa mu cyumweru ku busabe bwe kweguza abayobozi bakuru bizi ministeri n'iki kigo gishinzwe siporo mu nshingano ndi Ndahiro Valence Papi ndakubatije reka twerekeze i Rubavu umukire agira icyo agende afate ariko hari ibintu nge binyobera nimba bahesha b'inkiko baramaze kwigira utumana gusa abakora ibyo ngibyo nabo ntibaramba agafata umutungo wa koperative icyambere cyawutesheje agaciro inyandiko zasohowe na n'urwego rw'igihugu rw'umuvunyi zigavuga ziti ntihazabehererekanya butaka kuri uyu mutungo bikarenga bigakorwa ngo kuko waguze uwo mutungo ari uwishoboye ari uwifite ikindi ngari umusirikare ukomeye utavugwa buretse gato ibyo barabivuga reka tumve inkuru nusanga ibyo mvuze bitarimo celestite ndahagurutse ndagaruka ariko sinzagaruka nusanga bitarimo ariko ndabamesha sosiyete reka batubeshe sosiyete ok twagiye reka kubanga gutuma dufashe turebe inkuru ubundi twumve ko twumve ko atari bya papa niba arimo avuga turezero kubanga bw'ibyuma bibonye washyiramo ariko se ubundi wena niba itaraboneka uratwerekeza mu gitaraboneka uratwerekeza ngo hari abura buta mu ruhango tubanze mu ruhango turebe ko umuntu bufite tumaze imyaka agiye gucagasambanya ngo hari abura buta tumaze imyaka turezero reka tugeje rubavuga ibitaraboneka twagiye ngo hari abura buta Dumaze imyaka 10 dushyiragira mu manza ngo hari abura butaka ngo buguze miliyoni 60 bufite expertise ya miliyoni 304 ariko ngo nge nabutwaye nabwegukanye kuri miliyoni 60 ukigeze ubwo rwisiye yahunze igihugu aturutse igihugu bayibera muri Kongo cyo yasize avuze mu rwisiye yaravuze ngo sibye perezida wa Repubulika wabahesha kiriya kigo ahandi umva ntago mwabishobora na Eugene ntago mwamushobora uyu Eugene byagaragaye ko inkiko tutashubuye kuba twaziboneramo ubutabera ari nabwo twashoboye kwandikira inzego z'inzego nkuru z'igihugu twandikinya kwa Perezida wa Repubulika tumubwira karengane kacu twandikira inteko ishinga amategeko ndetse dushobora no kugeza ku bugenzuzi bw'inkiko ikibazo twahuye nacyo n'abanyamuryango 163 bagize koperative Copirake ikora akazi ko kuroba isambaza mu kiyaga cya Kivu aho barimo gutabaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo babe babasha guhabwa ubutabera ngo nyuma y'uko umutungo bari bafite ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu uguzwe n'umushoramari witwa Sibomana Eugene akawugura mu buryo bw'amanyanga bitewe n'icyamunara cyakozwe n'umuhesha w'inkiko witwa Sebahire Roger David kugeza kuri ubu ngo wahise atorokera mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo amavu n'amavuko y'iki kibazo Sebajeri Musa munyamabanga w'iyi koperative arabivi muzingo ikibazo dufite muri koperative Copirake twahuye n'uruva gusenya ubwo twagiye kubona twumva uwitwa umuhesha w'inkiko w'umwuga mu izina witwa Sebahire Roger David ateza umutungo wa koperative avuga ko ari kwishyuriza umudamu witwa Nesongane Marina yari umudamu wa Munyaburanga Leon Arias Ngando uwo Ngando yahoze ari umuyobozi wa koperative Copirake guhera mu mwaka w'1995 kuva koperative yashingwa kugeza muri mu mwaka w'2004 ariko kubw'uko yayoboraga koperative hagaragaye ko hari umutungo wa koperative yari amaze kunyereza usaga miliyoni 120 ubwo yari amaze kubona ko koperative yayihombeje yagize gutya koperative imushora mu nkiko baraburana atsindirwa ayo mafaranga asaba ko agomba kuyasubiza koperative Copirake ubwo nibwo yahimbye imitwe avuga ko umugore we Marina nawe ko hari umwenda yahaye koperative Copirake ubwo imanza ziba ebyiri avuga ko koperative nayo imurimo amafaranga miliyoni 29,400 ariyo yaje gutanga inyungu zigera kuri miliyoni 50 ubwo uwo mudamu abaho ngaho ari kwishyuza koperative miliyoni 70,000 kandi koperative nayo yarabuze aho
yabona mugabo we ngo koperative imwishyuze miliyoni zirenga 120 inkiko zari zimaze kumwishyuza ariko umuhesha w'inkiko we icyo yaje aza gufatira umutungo wo koperative yari ifite yari amazu ikigo cyahoze ari projet peche mu karere ka Rubavu ubwo uwo nguwo yaje abifata nk'ubishimuta ubwo abiteza avuga ko abigurishije umuntu yishyura umwenda w'uwo mugore kandi byari ibintu byo kubeshya ndetse na koperative ubwayo yari yarabuze abo bose ngo imanza zibone ukuntu ya koperative yakwishyuza abo batekamitwe bayihombeje usibye kuba ibi bisobanurwa na Semajeri binagaragazwa n'inyandiko zagiye zandikirwa inzego zitandukanye harimo nka presidence inteko nshingamategeko ndetse n'urwego rw'umuvunyi izi nyandiko BTN TV ikaba zifitiye kopi inzego zose nibatube hafi bumve akarengane kacu abo bayobozi bakuru b'igihugu bumve ko twewe turimo turengana kuko bigaragara ko twewe turi rubanda rugufi kuko ubu ngubu abo tuburana ari abantu bifite kubw'ibyo ngibyo rero akaba ari cyo gishobora gutuma tutabona ubutabera bukwiye akaba ari nacyo cyatumaga dushobora kwiyambaza izo nzego zo hejuru ngo bashobore kumenya ikibazo cyacu dore ko ari nyakuba perezida wa Repubulika twaramwandikiye kopi ngizi murazibona ari inteko ishinga amategeko twarayandikiye akarengane ndetse kashubiye kugaragaza ubwo uruki aba ubuyobozi bw'ubugenzuzi bukuru bw'urukiko bwashoboye kwemera ko koko twagiye turenganywa muri izo nkiko zindi zo hasi ko batashoboye kumva akarengane kacu bitewe n'uko abo bantu bo hasi bashoboye kugerwaho n'abo bantu bakomeye bigaragara ko bagiye babageraho ku buryo n'imbaraga bafite bamwe mu banyamuryango bavuga iyo nyakuba wa perezida wa Repubulika yasuye agace runaka bagashaka gutanga ikibazo cyabo ngo bakumirwa bigatuma akarengane kabo katajya ahagaragara perezida wa Repubulika kwa kundi ajya gutembera ahari aho yagiye iyo tugiye gutanga ikirego akumva ko ahantu hose basigikiraho ko abantu nibahagera mubasubize inyuma neneho nibaze reka nkwibareze niba wowe ushobora kuba wagerayo Presidence badukurikiye. Niyo badukurikiye rero. Rwose mutubabariye. Mukaturebera kuri ya rubanza kwa projet peche. Ruzaho ku tariki 26 z'ukwa mbere turimo. Nejo bundi mu cyumweru gitaha. Rwose uru ya rubanza ruzamugije mu ministere. Itangaza makuru niyo mubyemere mukamururimo. Mukareya amanyanga ruberamo. Nibwo mwavuga ati koko abanyarwanda mukarengura abarobye. Ni ikigo cy'uburobye. Ngo kuba ikibazo cyabo kidakemuka ngani ni biterwa nuko ubiri mu mababa cyangwa se ubyihisha inyuma ari uwaguze umutungo. Bwana Siwomana Eugene ngo kubera yuko ari umukire ngo kandi akabakanga babwira yuko ari umusirikare ukomeye. Ikihisha inyuma cy'ibi bintu uwo Siwomana Eugene ni umuntu ukomeye cyane. Gukomera cyane ni ukuwe. Avuga ko yakoze igisirikare gikomeye kandi akabakora n'abantu bakomeye. Ubwo rero ko mbwiye mpamvu niyo mpamvu icyo kigo cyabaye buriganya urabona ko abaryo byose ahantu turi aha ngaha duhari turi mu gihuru kandi muri Rubavu yose kiriya kigo kibaye cyagenewe cy'uburobyi kidege kigenewe amahoteli kibaye kitabayeho aka kanya gukomeza gukorwa buriganya kigakomeza kwitwa ikigo cy'amahoteli ahandi twakanya uyu mushora maraje kubaka hano ntahandi twahungira muri Rubavu ntahandi twakorera ibi babitangaje mu gihe n'ubusanzwe iyi koperative ifite urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko ruherereye i Musanze mu cyumweru gita ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Siwomana Eugene ushyirwa mu majwi ku murongo wa telefone ntiyabasha kutwitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi nabwo ntiyagira icyo adusubiza iyi koperative inyandiko igaragaza nuko aho bagiye batakambira hose bagiye bagaragaza ko umutungo ari uwabo ndetse bagomba kuwuhabwa naho urwego rw'umuvunyi rwanditse ruvuga ko uyu mutungo nubwo wagurishijwe mu cyamunara hagomba guhagarikwa icyo bita ihererekanya butaka ariko bikarengaho bigakorwa ngo kubera yuko n'ubusanzwe waguze uyu mutungo abakanga ubudasiba hakwibazwa igihe akarengane nk'aka kazacika mu baturage bikakuyobera mu gihe bo ubwabo bavuga ko iyi koperative yari ihuriyemo abaturage bavuka muri aka karere ka Rubavu ndetse n'abavuka mu karere ka Rutsiro ngo kandi bakaba batarahwemye kugaragaza iki kibazo ngo mu gihe uwari perezida wayo ndetse n'umugore we nyuma yo kwihisha mu mababa yo kugurisha uyu mutungo muri ubu buryo nabo bahise bakuramo akabo karenge bakahunga igihugu ubwo abashyirwa mu majwi bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo ndetse n'imyanzuro y'urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko rwa Musanze bizaba bimaze gushyirwa ahagaragara tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataka BTN TV.
Arya umuhanzi waririmbye ngakaje karemerwa biterwa n'ibyo wahisemo akaje karemerwa ariko reka kukishi buri bintu ushaka kugirira ku no mikora nizashinda kuri mu marapo Celeste yes we Celeste Celeste reka ngewe mfite ibibazo bo sindi bwibaza kuri Sibomana Eugene Sibomana Eugene rwose numvishe we nakara hakajya afan Ibyo bibuje ari birebire kuko urumva ubujye abaturage bamuvuga ngenumiwe aho wenda papi wageze kuri tere nageze kuri tere ahantu projet ubona ari cyo kibazo gihari kiguratubire niba ese yitwaza ko ari umusirikare cyangwa cyane hari abantu bakomeye kandi ngo umuntu yaba umusirikare hanyuma bamubona ngo nguriye na afandi ntugire n'icyo ukora ariko we mu bikorwa arimo akora arimo abikora amasirikare wenda ntabyitwaza ariko ni icyaha ni gwara amategeko niba yitwaza ko ari umusirikare ibindi ni icyaha ni gwara amategeko abaturage baba yitwaza cyangwa ni ukumutinya bavuga turiya na afandi ariko arinoreye bakarobigirira ubwo usibyo no kuba babivuga gutyo nuko bavuga ko no mu manza zose bagiye baburana icyo kintu atahweme kukibagaragariza mbere na mbere wakwibaza impamvu iyi koperative yabanje kurega perezida wayo kumunga umutungo wayo bafite n'ibyo bamuryoza imyanzuro y'urukiko ikazi ivuga ngo niyishyure koperative igihombo yabateje natabikora kuneza iyo ni imyanzuro y'urukiko dufitiye ko bazamusohora mu mitungo ye kuri ingufu za leta urabyumva neza afite umugore basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko umugore ahita aca ruhinga nyuma ajya kurega koperative kariyo igufitiye umwenda koperative nk'aho urukiko rwakabanje kureba icyo kibazo kirimo aho umugore muba yareze harimo yareze koperative irimo n'umugabo we irimo n'umugabo we umugore usezeranye noneho urukiko birengagiza ibyo bindi by'uko umugore yareze kandi ari umugore w'isezerano bakagombye kububanza bakishyura koperative igihombo bayishoyemo umuhesha w'inkiko baraje na ya myanzuro y'urukiko ruvuga ko uwo mugore agomba guhabwa iryo deni rye ibiteje umutungo wa koperative birengagije imitungo umugabo we yishyuzwa akimara gukora ibyo hakurikiyeho iki umuhesha w'inkiko bahise bamugusezerera mu rugaga kuko abanyamuryango wa koperative bagaragaje ikibazo bamaze kumwirukana ahita atoroka amazina sinyibuka neza ndaza kureba ahita atoroka n'uyu muyobozi wa koperative n'umugore we nabo bahita bahunga igihugu baragenda umutungo usigarwamo na Eugene ukomeye umukire mwene wa perezida wa koperative oya n'uwaguze mu cyamunara ariko agura mu cyamunara aba we yaguze mu buryo bukurikije amategeko niba cyamunara itarateshwa agaciro akagura yabaraguze mu buryo bukurikije Sibomana Eugene banza wumva icyo bitwaza ko akomeye ari no mpamvu asaba ko yakorewe barenganurwa na perezida wa repubulika yego abo bandikiye inteko nshinga amategeko bandikiye urwego rw'umuvunyi bavuga ko nyuma y'icyo cyamunara cyabaye mu buryo buri falsifiye inyandiko zirahari nurise kuko byabaye mu buryo bw'ibihimbano cyane banza wumve bavuze ko icyo cyamunara kitakurikije itegeko basaba ko hatakagombye kubaho ihererekanwa ry'ubutaka iyo ni umwanzuro w'umuvunyi ariko barenga kuri ibyo umutungo bawusohorwa ba koperative kugeza kuri ubu navuga ko barimo gukorera mu rubuyero ntabwo afite bicaye ariko haracyarimo ibintu biri numva urabyumva neza umuvunyi yanditse asaba ko cyamunara iteshwa ko iherekanya bubasha ry'ubutaka ryaba ari hanze byahagara bigomba guhagarara ko hahagarara ibibazo mu cyamunara ariko kubera ko nyine uwo bahanganye ari ukomeye ariko Sibomana buretse Sibomana harya Sibomana nawe niba ataraba mu mwanzuro w'urundi rukiko utesha agaciro wa wundi bugifite agaciro
Gusa buri cyemezo cy'urukiko giteshwa gaciro ni cyemezo ibyo mvuga ibyo ngibyo uvuga iyo uvuga ngo icyemezo cy'urukiko gikurwaho n'ikindi cyemezo cy'urukiko ibyo bivuga bishingiye ku itegeko gusa kwamirimo itegeko riyetse kwamirimo babasenye badafite iyo myanzuro icyo ni icyo ngibyo ari kimwe cyabigize ahubwo guturwego rushobora runabifitiye competence ruvuga ngo iki kintu kikorwa kigakorwa nuko mugani hari abantu baba bari mu mababa umuvunyi ahubwo ushobora gusigeshamo ubanza ariko ntabwo nawe ntakuraho icyemezo cy'umuntu yasaba isubirishwamo ry'urubanza icyo ni cyo urukiko niba rutegeka ko cyamunara iteshejwe agaciro kuko nukuvuga ngo niba ni nacyo kintu nyine aba banyamuryango barimo gusaba ariko yakomye hari urubanza rurimo ruzaba ni kwa kabiri muri 20 nazingahe n'esheshatu muze kundebera tutaza kumenya tutaba nka Ferwafa wabyumva noneho basaba ko perezida wa Repubulika yabarenga mu rubanza urubanza nuru tesha agaciro yacu ya munara kugira ngo koperative isubirane umutungo wayo okay araho bikiri mu manza ntabwo Eugene yaba niba urukiko rwarongeye kubyakira hari icyo bita ni itambamira rubanza ngira icyo gihe niryo rikorwa iyo afite inyandiko ntibikorwa rero birasaba kuba waba ufite impapuro nyinshi kujya mu cyukumbura kuko ibyo byose bigomba kugenderwaho nawe umuvunyi yanditse niki we hari urubanza hari igihe waratinze kujurira utazi itegeko hari igihe reka tubanze umuvunyi we cyagufasha twumve abangaba ni bamwe mu ba koperative icyo gihe rero nta kindi bisaba alo yongerejwe Halo. Halo mukuru. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Turagira ngo mutubwire nyirizina. Ubusanzwe kiri kuburanwa. Ni ukumva? Yego. Ndewe ni kwa Imana yita? Kiri kuburanwa ni ugutekwa mu naragaciro. Yego. Ni ukuvuga ngo ni imihango itarabaye cyangwa yakozwe mu mariganya y'icyamunara. Ni ibitaragenze neza bitakurikijwe anone uyu siba mana Eugene we mu we yaraje itegeza umutungo mu buryo bwe yumva nk'uko abyumva ubwo rero uvaho akanya hariho igihunda yo gutesha icyamunara agaciro no kuba uwo mutungo waraguzwe uri mu bwate bw'umuzungu witwa James Towers ubwo rero kuba umutungo waraguzwe uri mu bugwate ntabwo bwakagombye kuba bwaragurije yego urakoze cyane ikiriho ni kimwe nonese ku rubanza ruzaba ejo warihutira iki tegereza imyanzuro reka tegereza imyanzuro ariko urwango nako mu rusyo dukomene ingasire uyu muntu usimana Eugene mbo nibwo mwumvisha hano muri iki kibazo ariko nkurikije uburyo abaturage barimo bamuvuga ibi ni ibintu bibaho cyane ni ibintu bibaho si rubavuga erega n'umuhesha w'inkiko bahise bamwirukana mu rugaga bakimara kugaragaza mu rugaga ahita aguruka arigendera icya mbere cyo umutungo uri mu bugwate ntabwo wemererwa gushyirwa ku cyamunara niba bisobanutse abantu none ntibagombye kujya kubikoresha kuko urubanza ni ruraba ariko urumva ntabwo bigeze bahabwa ubutabera mbere yabo gushabaza kwabo gufite ishingiro kuko bahawe ubutabera bagafata ibintu byabo imitungo yabo bakavuga ati turayigurisha kandi urumva umutungo usanzwe erega Celestin ikiriho ariko ujya uvuga ngo ntabakomeye ariko namaze kubona ko abakomeye bahari ubu se uyu nguyu urubanza ntibivuze ko ruzaba ejo kuwa kabiri reka dutegereze nyuma kuwa kabiri nibwo uravugira ukuvuga ngo tuzabona iki cyabyagirije urakoze cyane ngaya nguko hano hari umuntu waduhaye ubutumwa aratubwira ati umva mwibeshyera rigoga mwitegereze ziriya jezi abakinnyi bambara ziriho ikirango cya kafu ku kuboko murebe umupira wa rigoga ntakiriho kandi jezi nawe wayigura ntabirenze ahubwo
kiriya kibazo nyine wagirwa niriya mirongo manager manager umuntu ushinzwe wamaburu ikindi reka ibyo by'amavubi nabyo tubiye twabivuga cyo twamubwira icyo gihe nagiye gushishoza kwanaliza nshobora no kureba se umukinnyi igararye nariya kararya rigoga ese wamuga ni wanajyamo nabyo byose ni ibyo byo kureba so reka nabwo ditegereze turebe bitindaho nane equipe na Ferwafa zanzatubwira ikibimo n'ibyabiteye nuko bimeze byose ariko igihari nkuko Ferwafa yasabye imbabazi bwa mbere nakiriya azagereza imbabazi se bazahora muri ariko abayobozi b'onyuma ko se Ferwafa asaba imbabazi igenda barara izo mbabazi ariko bisanzwe nuko muri kakarwa intebe baba bariho muri kakarwa hari ikintu bitegurira naho uzashyira abo bayobozi bahora basaba imbabazi ikintu bayobora Ferwafa ubutegura hantu uzashyira tuzashyiramo tujye no kubaka amashuti rero bamwe bariya masima tubashyiremo abari mu mihanda ibikorwa bizo bizajya mu kakarwa n'abamotari uzi ko bamwe bavuga ati nyaboneka ngarambe n'iki baraturiye baratumaze nawe tuzareba n'ibyo bamwe batugire ajya kuyobora cooperative mu karuhuko hari ikintu nibaza kimwe yego ubundi abayobozi bahora basaba imbabazi babitabye paka basabye imbabazi bakoze ibingibi basabye imbabazi nuko intebe babicayemo ari indongoranyo y'abanyina cyangwa yabase ariko sinabasomye ijambo rimwe kubera ko se ijambo ry'intebe bicayemo nta bandi bashobora kujyamo kubasimbura mwene sirake yabivuze neza ijambo ry'imana nabusomye ivuga neza ntukungikanye ibicumuro cyangwa ngo azambabarira hari ikindi nabasomye bavuga ngo nubwo ari umunyembabazi ariko hari igihe kigera akavuga ati ndagukarabya rero n'abayobozi bashobora kuvuga ngo dufite abayobozi bagira imbabazi reka ubundi nta bandi bashobora gukora ibintu bakabitunganya neza batiriwe bakora amakosa bica ibintu byitabaza buri munsi ikintu nakubwira cyo reka tuniyi ngingo tuyiveho twigire mu kuri wa muhesha w'inkiko n'ubusanzwe ubwo tujye mu butabera ubwami dutegereze kuwa kabiri turebe ate nirimo gusa nyakubahwa minisitiri w'ubutabera ukaba ari n'umwe nkuru ya leta Johnston Busingye nyakubahwa perezida w'urukiko rufitiye ububasha ruherereye i Musanze ruzaburanisha urubanza tutitaye ku kuba uyu mugabo ngo kuko Eugene ari umukire akomeye ari umwafandi ukomeye cyane aziranye yakoranye n'abantu bakomeye aba baturage koperative ntihabwa ubutabera ntabwo ibibazo byose bizakemurwa na perezida wa repubulika urabyumva neza ntabwo nabyekereza ibintu byoroshye n'inzego z'ibanze ikintu kibazo zakemura amarangamutima muyakuremo mushyire ikintu mukuri munakurikize inyandiko n'ibisubizo inteko nshinga amategeko yagiye ivuga kuri iki kibazo senateri sena yavuze kuri iki kibazo ariko bose bavuze kuri iki kibazo byose urukiko rwabyirengagije urabyumva neza niyo mpamvu tubona se umwanzuro warwo rwawukuye rwavuze ko rushingiye ku ki nyine ni ubu ni ubujurire kuko urumva ni urubanza urumva nurambonye umwanzuro nirwo nashyiraho ku mateka ni urubanza rumaze imyaka icumi abantu basiragizwa n'uwifite ibi bintu birarambiranye kumvikana amatwi y'abaturage ibi bintu birarambiranye kumva ko ikibazo cyose kizakemurwa na nyakubahwa perezida wa repubulika kandi intebe mwicayemo icyizere abaturage babagiriye mwakabaye mushobora kugikemura mu bushishozi bwanyu ikintu cy'amarangamutima cyangwa ngo yarakomeye ntakomeye reka tubanze turebe uyu mumotari wanyunyujwe akayezu urubyumva neza tugaruka twigira ruhango kwa wa muganga ukekwaho gusambanya umugore w'abandi ariko uyu ni umuzimu ni ibiki Celestin niwe wakoze iyi nkuru nawe wayitangiye baranamubwira bati ariko buriya bintu buriya muntu yakabaye avugwa twe mu gihe tukiri kuri iyo mikoro Celestin nawe barakubwiye ngo arakomeye cyane batariko rero twagira uko tubigenza nyamuneka umuntu so reka twakire Celestin nawe urusha amaboko turagaruka mu kanya gato cyane twerekeza Ruhango ni ku bitaro by'intara bya Ruhango biherereye mu karere ka Ruhango umurenge wa Kinazi aravuga inkuru y'umuforomo w'imyaka 32 agiwe n'Imana Theodore ukurikiranyweho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umwe mu barwayi yari ashinzwe gukura mu kwezi kwa cumi k'umwaka ushize 2022 nibwo twari twabagejejeho inkuru y'umusore yitwa Ntagirutimana Emmanuel wo mu murenge wa Macuba mu karere ka Nyamasheke aha ni mu burengerazuba bw'u Rwanda icyo gihe twababwiraga uburyo yaje kugira ikibazo cy'impanuka bwo ari umumotari mu mujyi wa Kigali aza gucika ukuguru ibi byabaye ngombwa ko hakoreshwa uburyo bwo kugira ngo ubwishingizi burebe igikorwa mu gihe yari arembeye kwa muganga bataranamuca ukuguru kugeza ubwo bakumuciye yaje kwiyambaza umwavoka witwa Uwizeyimana François Xavier kugira ngo abimufashemo anamukurikirane ubwo yari ari kwa muganga
asiranse ibe yagira icyo ikora yishyurwe ngo haje gushira igihe asiranse mwishyura miliyoni zisaga 10 z'amafaranga y'u Rwanda ariko uyu musore Emmanuel ntakiruta imana avuye mu bitaro nibwo yaje kujya kwishyuza amafaranga kuri asiranse cyangwa se kuri sosiyete y'ubwishingizi abazwagamo bamubwira ko nta kibazo bafitanye kw'amafaranga ngo bayahaye umwavoka we umwunganira ibi byaje kugaragara ko uyu mwavoka cyangwa se umwunganizi mu mategeko yaje kwikorera procuration byarakurukanye mu manza atsinda umwavoka inshuro zose zishoboka kugeza ubwo uyu mwavoka Twizeyimana François Xavier yanze kumwishyura amafaranga ye akambwiye ko yakoresheje ubwo naramuhamagaye arambwira ati byo bita icyo ngicyo cy'ikarita y'amavuko kitabonetse nago twagira ute ntago byakunda kandi ari cyo nagutumye kingenze ndamubwira ni rero bakenyinye ku mirenge bakinyime ngo nta nubwo kibaho aravuga ngo zana ibyo wabonye ndabimuzanira mbimushyikirije ubwo birangira arabijyanye arambwira ngo azansubiza icyavuyemo icyaje kuvamo njyewe yarambwiye ngo byakomeje kwanga ngenza kujya hehe muri asirasi njya kugerayo ndababwira ni njyewe urubanza rwanjye nabahaye n'indishyi n'iki n'akababaro no kubaho nabi n'inzara iri kunyica naho mba bari kunsohora mu nzu njye nayinje kureba aho urubanza rwanjye rugeze baravuga ati zana irangamuntu yawe tukurebere aho urubanza rwawe rugeze barandebera bavuga ati sezi ntabwo tubona warunganiwe n'Uwizeyimana François Xavier nu ati dore dosiye twarayirangije dore n'igihe twasohoreye sheke twaramuhaye amafaranga niba atarayakugejejeho umuhamagare umubaze impamvu atayakugejeje ariko twarayamuhaye dore yazanye ibyangombwa bimwemerera kugira ngo bamuhe amafaranga yakuye ku murenge kwa noteri ibyangombwa barabinyereka ndamuhamagara amaze kumuhamagara arambwira ngo ari mu rukiko ari kubora ngo nindeke turaza kuvugana birangira yajya abona telefone yanjye imuhamagaye akayikupa yabona telefone yanjye imuhamagaye akayikupa birangira nitabaje inzego amafaranga yayamaye arabibura urubanza ruramutsinda dukoreye inkuru François Xavier Uwizeyimana nta byinshi yigeze ashaka kubivugaho gusa noneho magingo ya amakuru aturuka mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda aragaragaza urutonde rw'abirukanywe Uwizeyimana François Xavier yirukanywe burundu Kavaruganda Julien ni perezida w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda mu kiganiro yagiranye na BTN TV yaduhamirije ko uyu mugabo yasezerewe burundu bitewe n'aya makosa yakorewe umumotari anatubwira uburyo n'abandi basezererwa umutungo yakuwe ku rutonde rw'abavoka mu Rwanda no kuvuga ngo ntabwo bayemerewe kugaruka mu bavuka mbere y'imyaka itanu kandi ubundi ni burundu ariko ni nko kugira icyemezo cyo kuba wasubira mu rugaga ari ukugaragaje yuko wabaye wenda bagita ko kiri rehabilitation halo yego iyo wagize rehabilitation mu mategeko nticyatumye wari wirukanwe mu rugaga cyaravuyeho cyangwa waragisaba imbabazi cyangwa bigaragara ko ikibazo wari wagize kitakikugaragaraho biba ari nk'umuntu wenda wagiye kubera nk'ubusinzi akaba ikibazo cyo kunywa inzoga cyaravuyeho ari umuntu wenda wabaye nk'umurokore cyangwa agasubira mu murongo babyikaho akaba yagaruka akajya kuri probation period y'umwaka akaba yakomeza umwuka kuva ubu ngubu akaba yemerewe kugaruka mu mwuka mbere y'imyaka itanu niba mwibuka iyo kese ya uwo nguyu Uwizeyimana François Xavier ni biriya by'uko yariye amafaranga yaba yunganiraga ni ikibazo yagiranye n'umumotari nacyo cyari kiri mu bibazo yaregwaga akaba yarahamwe n'icyaha cy'ubuhemu mu rukiko urugaga rero rwasanze bidahuye komisiyo y'imyitwarire yasanze ibyo ngibyo bihwana n'uko yava ku rutonde rw'abavoka mu Rwanda amakuru mashya ariko nubwo yasezerewe mu rugaga rw'abavoka ni uko uretse iki cyorezo cya COVID-19 hafashwe ingamba zirenze cyane cyane nk'iyiguma mu rugo ubundi uyu mugabo ngo ibyo byari byatangiye gutezwa cyamunara ariko ngo abanje guhera ku masambu ye ari irurindo mu gihe afite andi mazi atandukanye za gatenge n'ahandi uyu musore w'umumotari akaba anavuga ko yinubira uburyo yatanze ngo imitungo idafite agaciro ariko umuhesha w'inkiko akavuga ko imitungo yose bazayigeraho Celeste na Yurusha amaboko BTN TV i Kigali ndabishimye baramwirukanye buriya iyo ikiraye mu mufuka
kiboze ugikuramo kugira kitaboze ibindi ariko njye wareka bamushyizemo umurongo utukura reka njye mbanze shimire urugaga rw'abavoka kuba rura rutonde ni rwo mu gihe gito gishize harimo nka batatu banga biruka mu Burundi ngira ngo byagombye kubera ni somo ku nzego noneho za leta niba bagenzura bakagira komisiyo bakavuga ngo iki kirayi kiboze nko papira akoresheje umvugo nanjye ni nkunda gukoresha ni kive mu bindi kitabiboze kuki mu nzego bwite za leta mu bayobozi bamwe duhora tuvuga cyangwa inzego zitunga gatoki umunsi ku munsi kuki bo batavanwa muri iyo myanya bakagororerwa kujyana ahandi niba umuyobozi bigaragara ko ari uw'igiti gusa kandi umuturage si uwo gukubitwa ukaba wumvanye muri uno murenge mujyanye muri uriya murenge tugiye kurwaza ngo turebe urabizi ko ari inkoni urabizi ko ari ruswa urabizi ko ari kwirirwa asenyera abaturage aracyagifite n'ahandi nagera akubita niyo ngera gukubita ngo mumujyane ahandi inzego zacu z'igihugu kuki mutareba iki kintu mukakibonera hano ntibavuga hano harabagarutswe amezi atatu atandatu hari amezi angahe icyenda hari n'aba burundu inzego mwebwe bibareba tuve kuri kimwe kibuka imana tugiye kutugenda mu kanya gato turakeza amasanga tufite reka twerekeze Ruhango ariko mbere y'uko tujya Ruhango Celestin namaza akantu kamwe uyu muhesha w'inkiko arirukanywe burundu aragiye atakaje umugati urugaga rw'abavoka ntawazongera kunganira ubu se uyu mutara azishyurwa ari uko habanje kwitabazwa perezida wa repubulika nabwo oya ariko ikibazo nyine ari cyari mama nanize ariko birateye kurangiza urubanza ni ukuvuga ngo washaka umuhesha w'inkiko ariko umugabo aragiye ngo afata ya masambi yo mu cyaro baragiye bakorera ni bagiye basanga ni 200 bateza cyamunara bwa mbere bwa kabiri ubwa gatatu imigihe kirangiye batanga 50 uyu nawe kubera atishoboye 50 umuhesha w'inkiko ati kugiye muzampemba kuko bizavaho kandi wa mwavoka zirekana umparage kandi wa mwavoka amafaranga yayo yubatsemo amashyaka yubatsemo amashyaka yari yanze kuyatanga nanone batajya kuryata batajya guteza imitungo reka da izaragara ukuntu urivuga nani bwumva ikindi kibazo uterezwa cyamunara abaza agatanga urutonde akaba muzabanze muhera ahera ku byamacyo bwahere ku dusambu tw'ururindo niba afite nk'akari gasambu mu bugesera basanga niho azabaha none bamwe bakibaza ko afite amazara Kicukiro twigeze no kugaragaza mu nkuru hariya hafi ya yo buro ku isonga uzamuka hari na farumasi yari amazu ni ari inyuma nayo kuki batagira ngo bafate ava mu mutungo yishyuwe ko n'ubundi amwe yayubatse mu mafaranga yariye umuntu wamugaye urumva ikibazo ngo yariye aragenda bakamamaza akora n'ibikorwa arimo arunguka muri bizinesi ukajya gutanga udusambu kugira ngo ukomeze aho ngaho inzego zacu nazo icyuho kiri mu mategeko cyane cyangwa se icyuho kiri muri za nzego z'ubuyobozi abadepite bamaze iki ko ribo bagombye kuba barimo badufasha muri icyo nzego cyo gukora ahantu hari icyuho kuko ni abadepite uvuze neza tutabaze iki tutinde gushinga amategeko urabona hari icyo bandi byo bibaza ubwo abadepite tuzongera kubona bagiye kwiyamamaza bemerera abaturage imihanda nayo bazamanuka warumva ari warumva ari umudepite yemerera umuturage imihanda ati umudepite akora imihanda y'ubundi yemerera abaturage amazi n'amashanyarazi ni minisitiri w'imari n'igenamigambi nyine ni uko yabuze kabone ikibazo ni uko ibonekeza imbere y'abaturage ariko nimba umudepite ashinzwe gutora amategeko si byo akabona itegeko nk'iri ngiri umuturage agize ikibazo aho kugira ngo batari ngo nazakomeza gusiragizwa bikazarangira anapfuye anapfuye atarabona ahubwo ngiye ngo nicyo barimo bashaka wagira ngo nicyo mushaka nimba yarabije ngo bidahagije bashaka ko azishyurwa uko agura ibisanduku ijya kumuhamba reka twerekeze Ruhango uzi nk'ibi abo badepite hari n'umuntu ugize uvuna comment kuri iki kibazo ubu se hari umudepite ushobora kuvuga ngo reka ndebere nyine n'itero tuzakora azitabire rwa rwanda rwo kuri 26 reka da ayi wabona wa mukura ibi bari bigera byose bibaraje nshinga ni bibanza kuko basaka muri gaza kwazi tugaza ya bice bo hariya muri office bari muri yo nari hakurya dore n'imvura nakubiye dore no bibere narababwiye ngo narababwiye ngo uzambonera ibarusha umunsi ukunda kujyayo tuva kuri iyo ngingo uzambonera umudepite usinzirira mu nteko azampe ifoto ye natinya kuyikora njye nzayikora mbageranye na bamwe nabonye niba ari za uganda bagakorera mu nteko njyewe nzayikora no mu rwanda ushaka azankurikirane ngaragaze ni dore impamvu batavugira abantu twaba tujya kudagaragara abaturage ibyo babemerewe reka twerekeze Ruhango tugaruka twerekeza Kimisagara aho umwarimu kazi yanze gukorana amasezerano na kampani y'isuku inyuma y'urugo rwe akahagira ikimoteri nimba ari ikimoteri cy'akarere ka Nyarugenge simbizi hari uwitwa John Mucuzi nari mumbwira kuri mesaje nyandikira ngo turabakurikire ko ntituburiye inkuru turayizaho
Niko bitaro by'intara bya Ruhango biherereye mu karere ka Ruhango murenge wa Kinazi. Aravuga inkuru y'umuforomo w'imyaka 32 yagiwe n'Imana Theodore ukurikiranyweho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato. Umwe mu barwayi yari ashinzwe gukurikirana mu gahinda kenshi mu mama w'imyaka 31 uvuga ko ngo yageze muri ibi bitaro kwa kabiri w'iki cyumweru. Yabwiye Bitentifu ko byagenze kugira ngo umuforomo amukoreshe imibonano mpuzabitsina ku ngufu. Avuga ko ngo nyuma yo kwiyamboraga inshuro zigera kuri 3 uyu muforomo ngo aje kumubwira ko ngo hari uburyo bwiza yakoresha ngo kugira ngo arebe kumura we afungutse maze ngo yambara agakingiriza ahita musambanye ntabwo twabyumvikanye ko nagiye muri maternity agiye kunsuzuma ngo yambara ga kugira ngo asuzume arebe ko umura wafungutse yambaye amaga inshuro ebyiri azikuramo kwa gatatu arambwira ati hari uburyo nakoresha kugira ngo umura wafunguke vuba ngo yambaye ga bwa gatatu ahita afata prudence arayifungura arambwira ngo nibwo buryo ngo agiye gukoresha kugira ngo umura funguke vuba ubwo nibwo yahise ansambanya akomeza avuga ko nyuma yo gusambanywa n'uyu muforomo we yahisemo kubitekerereza umugabo we maze amugira inama yo kugeza ikibazo cye kuri RIB ngo nyuma yo gufatwa uyu muforomo agerageje kubihakana ngo ariko akomeza gushakishwa ibimenyetso ngo haje kuboneka agakingirizo kari kakoreshejwe karimo amasohoro yari yazingazingiye muri ga ebyiri yari yakoresheje uyu mugore wemeza ko nyuma y'ibi byose ngo yakomeje kwitabwaho n'ubuyobozi bw'ibitaro asaba inzego z'ubuyobozi kumurenganura dore ko ngo ibyamubayeho bishobora guhungabanya imibanire ye n'uwo bashakanye yamaze kubikora arangije prudence arayambura na gari yambaye abijugunya muri pope njya ku gitanda nari ndwariyeho bitekereje ibimbayeho nasohotse hanze mfata telefone nohereza umugabo wanjye message ngo ampamagare niwe nabashije kubibwira hari kuri geti duhita tuzamukana arambwira ngo njye kumwereka umuntu uwo ari we turagenda umuhungu baramufata bamujyana aho ngaho byabereye ndabyemeza mvuga n'ibimenyetso bitewe n'uko nari nabonye bogise yambaye tujyana n'uwo mukirina tujyana n'umuyobozi wo muri RIB n'umudogiteri tujyaho iyo myanda bayimenye ubwo umukirina yambara amaga ashaka baramubwira ngo nashakemo prudence ishobora kuba yakoreshejwe mu kanya ashisha undi mukirina baramuhamagara nawe aramufasha ako kanya uwo mukobwa yahise ayibona nsanze yakoreshejwe irimo amasohoro n'ubundi izingazingiye muri izo ga ebyiri n'ubundi yari yambaye bwa mbere bikibananze gutaka kugira ngo batazimanganya ibimenyetso nicyo cyatumye rero biba birarangira njya kureba ubuyobozi abashimira leta y'u rwanda yashyizeho RIB byari bigoye RIB bidahari bamwe mu batuye mu karere ka Rongo baganene BTN TV batubwiye ko ngo ibi byabaye ari agahomamunwa kuri bo ndetse ngo ibi byabaye byatuma abarwayi bacika kwa muganga bemeza ko ngo umuganga ukora ibi ngibi nawe ubwe ngo yagafashwe nk'umurwayi iyo nkuru ndumva ibabaje kumva aho umuganga afata umurwayi ku ngufu byatuma ahubwo abarwayi bacika kwa muganga nimba twavuga nimba ari irari cyangwa se ari uburwayi ariko n'uburwayi bwo mu mutwe ntago ari irari oya nakurikiranwe kuko ibyo bintu ntibibaho usanze ari byo oya bamukatira nta mpamvu oya nta cyiza cy'uwo muganga rwose Dr. Namanya William umuyobozi w'ibitaro by'intara bya Ruhango agana na BTN TV yavuze ko ngo inkuru ari inkuru mbi kuri bo ndetse ngo ko biteye isoni ngo kuba bagakwiye kuba bungabunga ubuzima bw'umuntu amusambanye ngo nubwo bwose batahita bemeza aya makuru ngo ariko nk'ibitaro bari gukora ubushakashatsi bwabo kandi ngo uyu mukozi yamaze kwandikirwa asabwa ubusobanuro yasabye abaganga gukora ishoboka byose ngo buzuze inshingano zabo ndetse anabasaba ko bakirinda icyo ari cyo cyose cyatuma bahohotera abarwayi yizeza kandi abagana bino bitaro uko umutekano waba urinzwe umubyaza w'umuganga yaje kujya kumuha yesi ngayo nguko rero reka tubashimire cyane mwebwe mwese mwese mukurikira ikiganiro bivugwa mu cyumweru na cyane rero valentopi namubwiye ngo turacyari kumwe na ahupa.net tushyire komantere gato mu Ruhango ubundi tubanze dushake ingufu za hupa tujye tujya Kimisagara mu Ruhango ikintu ni kimwe uyu muco tumaze nakubwiye ko intwari yose kiragira ijyaho cyangwa ishingiro kugira ngo irebe iki kibazo cy'abantu basambanye hano none niba tugezeho umuganga umunasi cyangwa se asambanye umurwayi ibi bintu byari biro bikaba byongeye kwaduka
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Ikivugo cyabo arije ndo transfer gushaka cyoshye kandi kimbi no mwe ayo ntabwo bishoboka none bishoboka meya wakarere ka Ruhango yagira abarurema yabwiye abaturage n'abanyamakuru ati twaba komite yacu turatanaze ubwo ni mu rwego rwo kwereka ko bakorera hamwe turatanaze ariko ko nasanze batanaze Uretse kukuzanira inkoko mbisi wajya ku rubuga ushobora kwitekera baje gusanga hari n'umuntu ubona amakara bimugoye cyangwa ugati kuko nayirya kamanza mwere ariko nanone ndashaka itetse cyangwa iyokeje neza iyokeje rero n'ihizi tugeraho aho pabasi bavuga ngo mwihe abantu icyo mwere batagira ngo turatinda mutugira nimubona karuhuko hano muri studio urumva none muhite tubazanira mubanze muhita funeho ndafata akaguru iyi ni inkoko nziza cyane kubatena ahupa dotinet umwana niba ushobora kujya kuri ahupa ukodaringa inkoko mbisi ukayiteka iwawe ugasangira n'umuryango cyangwa se ukamugira ufashe urugendo akakagura kw'inkoko kagura icyabiri igihumbi na magana abiri igihumbi na magana abiri gusa uri ku rugendo niba uri mu rugo rw'umuryango uriranye gaze yagushiranye ntufite uruhushya rwo kugenda ahupa ifite pasi abakugeza bafite pasi bakubura kugeraho nubwo ngo niba uvuga ngo gaze yashize ndaburaye turakuzanira inkoko noneho yokeje gaze yawe uvuga uti mbonye abantu igisubizo ni iki muntu twa kameza simukire ariko ati wamba bari ukajonesha ine kameza kandi fata iyo nimero uvuge tuze tukurebe gisiga we ihangane ukomeze ugire icyumweru cyiza ariko rero reka twerekeze Kimisagara twishinze bya hupa twariye tukazigira umwarimu kazi yanze gukorana amasezerano na kampani y'isuku impamvu ni nk'uko mbere ndagira ngo ntaza kugera kuri wa muntu wa bwa bwiherero yashyize mu baturage hagati bigatuma ntarya inkoko yanjye jya muri telefone yawe uwodaringe kuri ahupa.net ibyo kurya byose urabihasanga inkoko yokeje urayasanga inkoko mbisi uteka iwawe urayasanga inkoko twashyize ku igabanuka rya 20% wowe urumva ibihumbi bitandatu inkoko nziza cyane agatunguru kariho kandi agatunguru gafite imbaraga zikomeye cyane ubuzima buba sawa kandi wariye iyi nkoko yahupa wagezwe nahupa ntabwo ushobora gukora amahano cyangwa amanyanga yakoze urora muganga imana ibyayo imana ibirimo ni ukuvuga ngo irimo n'isengeri reka twerekeze Kimisagara turagaruka tuganira ku bijyanye n'uburezi duhita tunakira samusanga turatunamwakiriye ahangaha turahita dushyira na komantere ntoya ku bijyanye na covid 19 turaje mu kanya twerekeze Kimisagara Terezo n'abantu baza bakahasura ni muri Mondizi dutuye uyu muturanyi wacu rwose simbizi kandi yitwa ngo ni umurezi ntabwo yakakwiriye kuba ari umurezi ukora ibintu bimeze gutya aratubangamira inzira agenda afunga uwo muturanye nawe akavuga ngo waramurengereye
kandi wasanze hubatse akakubuza amahoro. Ni ikibazo kigaragazwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Ntaraga mu kagari ka Munenera ya mbere mu murenge wa Nyakabando mu karere ka Nyarugenge, aho bavuga ko ngo bahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano muke baterwa n'umwarimu kazi witwa Suzana, ngaho yanze gukorana amasezerano na kampani y'isuku agafata isambi iri inyuma y'inzu ye ngo akahindura ikimoteri cyanduba, ari nacyo abaturage bibaza iki niba aricyo cyaba ari ikimoteri cy'imyanda cya Nyakabanda cyangwa se cy'akarere ka Nyarugenge, ngo dore ko usibye n'imyanda mena muri iyi sambu ye aho yahinduye ikimoteri cya Nyakabanda hanagaragara ibiti ngo byihishamo insoresore ubundi bikakumanukira hejuru bikagucucura utwaba ufite twose. Izindi mbogamizi bagaragaza ni icy'ubwiherero yubatse hagati muri iyi sambu, aho kugeza kuri ubu buno bwiherero bwanuzuye ku buryo ujya kwegera inzira utambuka umunuko ukagusanga aho uri ukakuzibiranye. Nicyo aba baturage baheraho batabaza ngo be babasha gukizwa uyu mwanda ndetse n'umutekano muke ukomeje kugaragara muri aka gace baterwa n'uyu mwarimu kazi Suzana, ngo kuko mu bwabyo bategereje kugira icyo bamubwira ngo si ukubatuka yivi muzi. Uyu muturanyi wacu rwose simbizi kandi yitwa ngo ni umurezi, ntabwo yakakwiriye kuba ari umurezi ukora ibintu bimeze gutya, aratubangamira inzira agenda afunga. Uwo muturanye nawe akavuga ngo waramurengereye kandi wasanze hubatse akakubuza amahoro, nigeze nashyira n'isima ku rugo arazana yarayirimbura. Hari ikibazo cy'umutekano muke cyane, iyo bigeze nka saa kumi n'ebyiri nta wuhita aha hantu, barakwambura icyo ufite, abajura bajya no muri biriya biti hejuru bagahita bagatwara ibintu. Njyeweho baza no mu rugo banyuze hano mu rutoki, ntabwo tucyanika umwenda ushyira n'umwenda hanze cyangwa inkweto tugiye kuzambara mu kanya ukazibura. Dutuye muri parike irenze no kuba parike, kuko parike yo ni iy'igihugu n'abantu baza bakahasura. Ni muri Mondisi dutuye, wadutera uburwayi nk'ubu hariho igihe cy'imvura imibu niho icumbika ku buryo abantu barwara malariya. Turasaba kurenganurwa iyi myanda bakaza bakayikura aha ngaha. Niba iki kibanza kiri mu ahantu h'imiturire yenda akaba yacyubaka, ariko ntihabe insina hagati y'abantu n'imirima ngo habemo ibihuru. Urabona harimo ibivoka, harimo ibiti bitandukanye byinshi, kandi niko agenda bitera byongeramo. Yabaye indiri y'abajura, aratukana cyane, ibyo arabikora rwose pe. Niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka, twebwe ibitutsi bye twarabihazi, yadututse turabyihorera. Twashatse kumenya amakuru yimbitse, dushaka kuvugana na mwarimu kazi Suzana atubera ibambanga kugira icyo tuvugisha ku bijyanye n'aya makuru atangwa n'abaturage kuko babateje umutekano muke. Ariko ibi bishimangirwa na Nirere Angelique, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya mbere, avuga ko bagiye kugira icyo babikoraho ngo kubera yuko nabo sibwo bwa mbere bihanangirije uyu mwarimu kazi, ariko akaba yarababereye ibamba. Ntago bikwiye, kampani z'isuku zirakora ariko zikora ku muntu wabishyuye amafaranga. Uyu Suzana rero nk'uko bigaragara ko ari nawe ubwe ateza umutekano mukeya, ashobora kuba ari inyuma y'ibyo bishingwa nyine bituruka iwe. Ubwo rero ndakeka ko biza gukemuka muri ubwo buryo. Abaturage bavuga ko ngo bafite n'ikibazo cy'umutekano muke, baterwa n'ibiti by'imbuto birimo voka, imyembe, ngo bafata nk'indiri z'ibisambo biri muri iyi mirimo ya Suzana. Ugerageje kubivuga bisaramuka. Turaza kureba icyo itegeko riteganya, ubundi ibibanza bitubatse byose bigomba ibibanza byose bitubatse kandi bigenewe gutura bigomba gusubizwa umujyi wa Kigali igihe bitubatse. Ubwo rero turaza kureba icyo itegeko riteganya tubyubahirize, kuko ntago hano hemeye ubuhinzi n'ibindi. Ibi bibaye mu gihe umujyi wa Kigali ushishikariza buri muturage kugira amasezerano na kampani y'isuku, aho buri muturage agomba kwishyura amafaranga buri kwezi y'isuku bakamutwarira imyanda ntibibe byabangamira abaturage. Ikindi bakaba bibutsa abaturage kutamena imyanda muri za ruhurura mu gihe imvura iguye, mu gihe uyu muturage mubare mu mwizu nkuko muyumvishe mute
Ibuko ni sawa urakoze cyane. Amavu twairiye. Ose ya ibuko yo rwose. Iyo nyirya nyuma y'uyu mwarimu kazagenda karikoreke. Ariko nagira inama abadukurikiye n'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abanyakigali turi muri uguma mu rugo. Yaboneka meze nk'imereye kwa bose tusige tugendana internet mu ntoki tugendana na telefone mu ntoki ya kuri internet wanditswemo ahupa.net ubundi urebeho ibintu bishyashya inkokira hari bakubwiye n'ibindi bintu byishyane. Yes, ukore uda ubundi ibintu bigende neza cyane na telefone urasiba naho ifashije telefone muri telefone yawe hanyuma ibintu bisho kugera neza kabisa mumbare mu mugize ukuri uyu mwarimu kazi akoze ibi cyangwa akomeje kuvuga aya makuru nyuma yaho yafasha abakarani akajya ku rugo rwa mutwara sibo akamusenyera ku manywa y'ihangu bakavuga ko amusenyera kuri iki umwarimu asenyera mutwara sibo yaragiye aravuga ngo doro kwa mutwara sibo waturuka y'amazi umwarimu n'urwandiko none se afata abakarani agenda bafata majagu barahahingagura kwa mutwara sibo irase ubu abana ari kwigisha abana ari kwirema ubundi harageza mukavuga ngo ireme ry'uburezi ngo urumve ireme ry'uburezi ubusa ireme ry'uburezi uyu mwarimu kazi ashobora gutanga nimba atarimo kuroga abana b'abanyarwanda ireme ry'uburezi yaba arimo gutanga ni irihe ariko nanone weakness ziri ku buyobozi bw'inzego z'ibanze me even kugera ku mujyi wa Kigali nimba bavuga ko ikimoteri dufite ari icyanduba hakaba haranagaragaye ikindi kimoteri mu murenge mu karere ka Nyarugenge hakaba harabonetse ikindi kimoteri Kicukiro hariya urumva ari agahanga naho nigeze kubereka ikimoteri gihari dufite ibimoteri byinshi ariko ikindi wari uvuze ikintu kijyanye n'ireme ry'uburezi isuku mu bintu bizwi niba wigisha umva mu Grace Celestin mu bintu mujyi wa Kigali uzwiho ni isuku n'umutekano isuku umutekano isuku niba ubundi byo babigize nk'umugore ari muri abana yagaba isuku isuku ntayo umutekano ntawo ni urugamba yiyubakiye ibi bintu ntabwo nzi aho biri ngo noneho umva ikibazo kindi ahantu kiri mu buryo bukomeye cyane uyu mwarimu tutagiye kwibaza icyo ari guha abanyeshuri ngo umbwire umuco abaha buriya niba nasi umwana buriya ashobora kumbwira ashobora no gushaka kujya ku bwiherero akamubwira ngo bituma mu ishuri ndoretse ni uzabwira umwana uzakora ndashaka kwihagara kumubwira ngo jya muri toilette kandi amaje ikinge no bwira kandi wowe nta kibabuke wowe nta ugira reka ni reka ni sabira inzego z'umujyi wa Kigali akarere ka Nyarugenge n'umurenge gitifu mugambira etiyari ni mumanuke mukemura iki kibazo n'umutegi cyamura nabwo tuzongera dukore follow up y'iki kibazo ikindi nage ndegere gitifu akagari mugambira najya gambira n'umuntu w'umugabo mugambira gitifu nyakabane arya gitifu ntuvuze ngo nitwa Angelique najye ndegera Angelique kuko Angelique ndiba byamucanze mu gisubizo cye buriya nge ndumva akaza biki ndumvishe abaturage yaravuze ngo ngira ngo wenda bishobora kuzakemuka ngira ngo ariko kuri bavuze ngo ikibazo n'akito kibazo ikibazo gikomeye gucya bazi neza ko ngo uwo mwarimu kazi ababujije umutekano niba umuntu ababujije umutekano nuko inzego zakabaye zibimubaza zidahari nimba zihari zikora iki gitifu akagari ashobora kuvuga ngo ngira ngo wenda ngo byazakemuka wakwiye kuba uri umuyobozi uvuga ngo ngira ngo uri mu mujyi wa Kigali kanakire Samsung 250 ariko mu munota umwe dusigaranye mbere ko tumwakira nabaze dusigaranye umunota umwe tukakira 50% bumva radio na televiziyo bakurikirana amasomo akayezwe no wanditse iriya nkuru washingiye ko nzi ko abandi ba televiziyo ari bake ubushakashatsi benshi bigiye kuri radio ubushakashatsi bwakozwe mu gihe cy'icyumweru kimwe bigiye bose reka ngusobanure neza ufite ntabwo ari icyumweru kimwe urabona iriya gahunda yo kwigira kuri radio ngire ngo yatangiye mu kwa kane mu matariki 10 nangahe ko ku itariki ya mbere z'ukwa kane 2020 nibwo inama y'abaminisitiri ariko nyuma y'amashuri yaratangiye yafunguye nubwo nibwo inama y'abaminisitiri yavuze yateranye yari inama idasanzwe ivuga ko hagomba gushakwa uburyo abanyeshuri bashobora kuba biga hifashishijwe ikoranabuhanga anabwo haje kuri ya buryo bwo gukoresha radio na televiziyo na za internet kuri YouTube icyo gihe rero nibwo kuva nyuma gato ya ibyumweru 2 nibwo abana bahise batangira kwigira ku maradiyo atandukanye na za televiziyo muri icyo gihe kugeza mu kwa munani nibwo buriya bushakashatsi bwakozwe kuva mu kwa kane kugeza mu kwa munani rero muri ubwo bushakashatsi byagaragaye ko mu bana bose mu banyeshuri bari mu Rwanda ni ukuvuga ngo amashuri abanza n'ayisumbuye byagaragaye ko 50% muri bo
bayakurikira ari amasomo. Okay. Urakoze cyane ngo twibazaga tugasoma inkuru ubushakashatsi ngo bayishakashatsi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe wasanga cyo kigenda biguru ntege. Uzanyandikira ngo biguru ntege cyangwa bigira yigenga. Wagira ngo kigenda imitsi ndabashimiye cyane reka twakire tugasamusaga 150. Ese gato papich umunota umwe ndawurya ku ngufu. Umunota umwe. Ntabwo ushobora kuva muri studio ntavuze ku bintu bya COVID-19. Ndagira ngo ntunga gatoki inzego z'igihugu. Reka twakire video naze kintu bya COVID tuzana bigaruka ku cyumweru. Reka mvuge gatasa ku ntego. Video utambuka uza ahangaha utubwira ukuntu ibintu bimeze. Icyo nakubwira ni kireza gukunda. Nyuma nabo uko twamvuze mbere papa byibuke ejo bundi bagaragaza ko icyatumye ubwandu bwiyongera ngo byaturutse ku kintu kijyanye no kuba abantu baratashye mu minsi mikuru. Ejo bundi muri Nyabugogo hari uruvunganzoka. Hari abantu bagera ngo bazigarure hano zahupa. Hari abantu bagera ku 2,500 batashye bava muri gare babemera kujya mu rugo. Byabaye bamaze kugaragaza ko abana 10 bateraniye mu mujyi wa Kigali umwe muri babarwaye COVID-19. Bohereza abana 2,500. Nuko ngo umujyi wa Kigali n'inzego za leta zohereje ubwo abantu 250 dushize kwijanisha bavuze barwaye COVID-19. Iyi mibare yo mu ntara ntidutungure inzego z'igihugu nizo zabiteye. Urakoze cyane. So, ubu twageze mu isanzwe cyane ya Samsung 250. We uyashyiramo ako kantu kubwire ko kugeza kuri ubu ngubu Samsung ibikorwa byayo ushobora kubisanga n'ahantu hiswe muri 4G Mango 4G Square ihariye muri nyubako ya Grand Passion Plaza. Ibintu bimera neza cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo muri make abantu bashaka telefone yo ku ruganda badashaka kuzagurika, yego, ubwo bamaze kubona ahantu habiri. Uretse ko tugiye no kwagura tukagira mu minsi mikeya ni wowe mu rugo uzajya ubyukusanga Samsung 250 yamaze kubona ngo ubu impamo ya Mungu ugiye hariya kuri Grand Passion Plaza kureba muri Mango hariya winjiye twamaze kugura aya mashami tayari ukinjiramo urasangamo iduka Samsung 250 ugasangamo telefone yaturutse ku ruganda pana bya bindi bapfunyika byarakoze bakagira gute none ikindi kintu mutari muzi bakuzaniye ikintu kiswe batteries ifite ampere 5,000 n'7,000. Ubundi niyo telefone yonyine iba muri iki gihugu ifite miliampere 7,000. Niba mbeshya ariko sugo batteries ntizamara n'umuriro umwaka wose. Abenshi ahubwo ikibazo twaje guhura nacyo, abenshi iyo yisharije rimwe yibagirwa aho yashyize sharijeri. Kubera iki umuriro wagenda ugatindamo akibagirwa aho yayiteye? Ntagomba kongera gucagira. Ahubwo ubundi umuntu wese ushaka kudahuzagurika agane iduka Samsung 250. Ubu twanagwe ibikorwa byacu urabona yuko turi muri uyu muryango Grand Passion Plaza. Ukigera hariya mu nyubako ya Grand Passion Plaza urabona umuryango wanditseho Mango 4G Square. Winjiremo cyangwa se uhamagara izo nimero ureba kuri screen yawe. Nk'iki gihe cya lockdown nk'abantu bari i Kigali uhamagara n'izi nimero ziri 0788 83 94. Kabyawe wabyashimye hanyuma akabombo k'impano kuko tanzuza ubwenge bwinshi cyane. Mamu ya Mungu turi kumwe na ahupa.net yakuzaniye inkoko kwigabanyuka rya 20%, aho ushobora kubahamagara bakakuzanira inkoko iwawe mu rugo nta kindi cyiciro wongereweho. Ushobora koderinga inkoko ihiye iriya nakirije Celestin na Kayozu Jean de Dieu umuntu bitaje dusanze nyuma ariko nani namaze kumwoderingira. Fata telefone nkwereke ibyo ukora kuri telefone. Oya nayo darinze babiye nitujya kuri ahupa.net Rengi. Aha.
Manuka hasi ari nkoko zihiye. Kirikaho ngaho. Ahanga. Ego. Emeza. Nimba urushaho kugura kumwe abiri cyangwa gatatu cyangwa se niba ba urakoze cyane tarebwo byarangiye. Cyangwa se wandika izo nimero n'abaho hasi ubahamagara icyo ushaka bakikugezeho. Izi bombo zitwa ko zirimo icyo bise tangawize kikabamo ikintu kiswe indimu ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Izi ni zimwe mu zibafasha kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubera aka gatangawize cyane. Yego, hanyuma turacyari na Samsung 250 telefone twita telefone nk'eshatu tugira ikintu mbabwira ntabwo ndi busohoke natanze miliyoni. Hari ari amatelefone abiri twazanye ubundi mbere baravugaga se telefone ifite jiga 64 naramo byibuze ya kane itegejeje mu 2200 mwazayishatse mukayizana. Ubu twabazaniye amamodeli ebyiri. Hari telefone bita A12 hakaba na A02. Izo telefone ngo telefone zitwa hari A12 na A02 kowa. Izo telefone zifite ayo majiga mwashakaga kandi ziri munsi ziri mu 100,000. Hanyuma kubera yuko ari modeli nshyashya ubu ngubu umuntu uzajya uyigura tuzajya tumuhereza interineti ikarita ya interineti ya 4G iriya ya mangwa n'ubundi ayikoreshe amezi atatu. Umuntu aduhaye mesaje avuga ati ndabakunda cyane ndi mu murenge wa Rusororo muzahanyarukire havugwa amazu yubakiwe abatishoboye mu kagari ka Kinyana ayo mazu barayasondetse ku buryo buteye ubwoba kandi ikindi baravugwa ruswa muri serivisi z'imyubakire harimo daso korodineta sharire na Karemera ngaho baguca amafaranga hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana abiri kugira ngo nicyo kubaka. Nyamuneka ibintu biteye isoni n'agahinda ubuyobozi bukurikirana iby'icyo kibazo. Gusa nakubwira ko iduka Samsung 250 kugeza kuri ubu ngubu ryamaze kugaba amashami muri Mango 4D Square hariya mu nyubako ya Grand Passion Plaza. Hari ukaba ugiye no gusangamo n'amatelefone amwe yari yarabuze ariyo za iPhone 7 8 bamwe abundi abenshi baziguraga ari ukazi zarakoze. Niba uyishaka 7 8 iPhone izi zitari 12 za zindi za mbere zose ntituzamuka hariya muri Grand Passion Plaza winjiremo hariya ubabwire ati mpereza iyi telefone 7 8 irahari tereza dushyiraho telefone twakira abantu babiri cyangwa batatu dutanga ibihembo guturuka muri Samsung 250 dutanga ibihembo guturuka muri ahupa.net abafatanyabikorwa babazaniye ibintu byiza cyane twinjira 2021 mu kwezi kwa mbere tugusohokamo amahoro. Ubwo tuyiteka shimwe himbazwe kubera ko ntazorondora covid kubera ko ahupa yagaze kunkubita ikintu cyiswe urukingo ukarya mu mukabura nikingiye urumva ariko rero ukarita rungana guri umuntu witwa Uwayo Innocent cyangwa se no stress wabyumva neza ndetse na Arine mushaka amafaranga 300,000 mugura iyi bombo vuze we Jay mugatsaka ndetse na gato urabyumva neza mugura izi bombo Evergreen Style uri mu biti jya kuri ahupa.net ibintu bigende neza cyane. Ikindi ningusanga na telefone waguze utareguze muri Samsung 250 ikazagutera hepatite n'ibindi birwara utasanga ahandi ibyo birakureba. Rashid yavuze ngo bamukinira kariri mu amaze gusohora muri iyi minsi ariko iki kiganiro sinzi ko twakira indi mubiri dukundira. Alo bimeze bite mukuru wanjye? Alhamdulillah rabbil alamin. Shapi! Yewe! Umeze ute umeze? Ndashima Uwiteka umwami Imana yandinze ubuhemu n'ubusambo. Amahoro! Amahoro kuri twese! Ndaho! Bakwita duherereye he? Umva! Eh! Tubwire n'uza Samsung atubwire! Eh! Bazaza mu cyanya cy'abantu Nyagatare! Bazaza Nyagatare! Eh! Bazaza n'icyo cyane! Lockdown ni ikirangira! Urakoze cyane Lockdown nirangira yani Kigali wenda turashaka yuko intara zose ahantu hose waba uri umugabane w'amashami alo
umuntu witwa Weste irubavunda gusuhuje cyane aho ngaho alo alo bimeze bitegabanya vuri na televiziyo yawe twumvikana neza cyane umeze ute ndashima imana turagukunda cyane papi nange mbakunda kubi bakunda nk'ihimwe turagukunda cyane kuri televiziyo pe urakoze cyane bakwita ndoherereye he nitwa Jacqueline ndi Nyamirambo Jacqueline Nyamirambo ukomeze wirinde ikibazo cya covid 19 ugeze ko wigeze gutsindira umupira wa Samsung ntujye kuwufata byagenze bite Jacqueline ego mu miduha twarakubuze twaguteyeje ntitwakubona nako wabimbwiye kandi ndagukunda nitwa Kagoyire Jacqueline nyuma ya gahunda ya guma mu rugo mu mujyi wa Kigali nirangira uzajya ku iduka Samsung 250 baguha umupira nk'uyu nguyu nambaye hehe hano muri Grand Passion Plaza cyangwa se ugiye muri Kigali City Tower kuri etage iyo hasi ibanza cyangwa kuri ground yesu imana iguhe umugisha ndagukunda cyane urakoze cyane kabyare wabyajimya ariko ndagukunda imana ikumera umugisha eh hanyuma nabwira n'abaturanyi ko batagomba kuyoba ngo babahereze ibitelefone bire urakoze cyane so reka twita abandi bantu babiri batatu kuri telefone mu gihe tujya gusoza ikiganiro cyacu turacyari kumwe na Samsung 250 ibintu bigenda neza cyane nkwibutsa ko urubuga ahupa.net utaza kwicwa n'inzara uri wawe mu rugo ubu mujyi wa Kigali gahunda hari niguma mu rugo ariko ni kizu nimero yabo hasi ubahamagare baguhe inkoko ubahamagare bagukubita amafi ubahamagare bakugeza icyo kurya nyuma yo kudaho uzabishyure nyuma yo kudaho ni uzababwira uti rero mwarakoze mwangiriye neza sinarwaje bwacu cyangwa ngo nyirware icya kabiri ntago inzara yambirinduriye mu rugo hanyuma ikore ku mufuka ubabwira ati mwarakoze kabisa cyane hari umuntu witwa Weste irubavu muri Elkasiko Beach Evan yarambwiye ati ndashaka kugira ngo uzanjyane muri Samsung bampe abapure bogana mu Kivu urabyumva neza telefone yamaze kuyirambararaho aravuga ati telefone nasanze ari ubutamu atareka ikintu noneho nshaka urabyumva neza nuko bavugane ngo ukoze hasi unyibutse ibuye yego iyi bafure bibutse yuko hasigaye ebyiri zonyine ebyiri hatazagira umuhungu uyishaka nakoreho davuba nimero ni za zindi ni 0 7 2 34 yego 83 94 so ngaye ukora wowe ufite ikibazo cy'amagufwa ufite ikibazo cy'umutwe udakira ufite uburwayi bwakubiremeje ufite umwana wavukanye ikibazo cy'ingingo nyamuneka ibitaro byiswe Genesis Genuine Reflexology Center hari ya Kimironko ntutinye ngo ntufite amafaranga icya mbere bashyize imbere si amafaranga icya mbere bashyize imbere n'ubuzima bwawe andika izi nimero 0 7 8 8 92 94 wowe ufite ubumuga bw'ingingo ufite ikibazo cy'amagufwa ufite ikibazo cy'umugongo ufite ikibazo cy'umutwe udakira Genuine Reflexology Center mana we baragusubiza ubuzima baragukorera icyo bise reflexology hari ya massage ibintu bigenda neza wowe urabyumva neza andika izo nimero ntutinye kujya kwivuza ntabwo bakwishyuza ushobora kuzishyura nuko wamaze gukira wowe ukurikira ikiganiro ibivugwa mu cyumweru nzaguhindurira ubuzima nkukuraho wari wicaye mu cyicoro urimo mushyira mu kindi andika 0 7 8 8 92 94 64 tugaruke kuri Samsung 250 twita abafatanyabikorwa kuri telefoni hanyuma ba bandi baguze televiziyo ariko agasanga ni digitale icyo gihe twari tutaraza ubu ngubu tubafitiye agakoresho keza uzagenda ugacomeka inyuma ya televiziyo yawe yari digitale igahita ihinduka smart hanyuma abari bafite ikibazo ngo ese umwana wanjye aziga gute iyo ufite televiziyo ya smart yakubera n'umwarimu mwiza w'umwana wawe ubwo rero waba usanzwe ufite iyo ngiyo ya digitale
waza muri Samusanga 250 cyangwa ugahamagara za nimero zacu tukagusangisha ku gakoresho ubuzima bugakomeza. So ngaye gukora umwita MC Amanda rikatumusuze cyane. Yaririmbye indirimbo ngo 2020 ndakwanze. Abaza nicyo bise soko y'umunezero. Isoko y'umunezero yize. Ariko reza ari kintu kimwe namusabye ntiyakinkorera. Wamari ugasengera umuzimu uri mu ruhango. Wabaganga babaganga basamanya abarwayi. Ugasengera umuzimu w'abantu biyita kare bikomerezwa bakarya imitungo y'abaturage. Waranyu ugasengera umuzimu uba mu bayobozi bamwe. Noneho mu murenge wa Gitegejo ariko afungira abaturage ngo basanzwe bari mu gucuruza inzoga. Mujya mazo byina ba ministri hari abavuze ko inzoga mu kuzicuruza bitemewe. Atutu bari turafunze. Ariko kuyigura muri hoteli akayitaha nta bitwaye. Aga ari ikibazo. Eh? Ibi bintu. Asengera ariko n'abaturage bajya gusengera abandi batwara abantu babusengera. Usenge Eliza mu bana sengera y'umwari mu kazi wo muri Nyakabanda wahinduye inzira y'abanyamaguru ikimoteri. Ibi bintu uyu muzimu witwa ngo iki Elize? No muzimu uriya witwa Karabasha. Uriya muzimu ndaguze abara ni abarozi bita bakarabasha. Ariko nagize kuri statu yanjye ndavuga ngo abarozi buriya ngo iyo umurozi abona ko uzakomera atangira gukura gukiri muto bakwita Hakizimana bimeze bite wowe? Ukomeye bimeze bite? Tubwire ahantu twasanga ibikoresho bya Samusanga 250 utinini 100 none akano ka mwanya. Tubwire ahantu wasanga ibikoresho by'iduka Samusanga 250 igishobora gutuma televiziyo iba smart yari digitali. Aka gakoresho kitwa ngo iki? 100% uhita ubitsindira bakukwisha. Umbwire aho ubona imitegereza kuri nimero yawe. So amahirwe aza rimwe mu buzima ntabwo yongera kugaruka. Jideo, haba hari icyo nakubajije wakibwira badukurikiye tugasoza tugahakanya Elise mu isoko y'umunezero ariko atangiza isengesho risengera abazimu n'abakonikoni n'abadayimoni bigize akarakaje. Nagira ngo mbwire abantu mw'iyi minota mike yadusigaranye umuntu ushaka ibikoresho cyangwa se telefone y'uruganda rwa Samusanga azaza muri Samusanga 250 twabafunguriye amaduka abiri amaze kuba abiri buretse yuko n'ubundi tuzagumya dufungura umutsibo n'ejo ejo bundi aho utuye hazabamaze kugera ya Samusanga 250 izagusange iwawe yawe hanyuma garanti iracyari ya yindi uzajya unabanza ubaze usibye yuko ubu ngubu abantu batangiye kubyiga basigaye bavuga ngo natwe dutanga garanti y'imyaka ibiri kandi ari ku munwa gusa uzajya ubanza umubwira ati nyereka siriyo namba yayo ku ruganda bize babanze babikwereke cyane garanti dutanga imyaka ibiri ari nayo mpamvu ari natwe dufite ibikoresho byiza kurusha iby'abandi igikoresho kitasubiwemo igikoresho ukoresheje ari wowe wa mbere kiva ku ruganda kiza ku mukiriya ari wowe direct ari nayo mpamvu igize ikibazo telefone uzizana tukaguhindurira tukayiguhereza iyindi nta wundi muntu wawe. Urakoze cyane nkwibutsa ko ku ibindi bisobanuro ushaka wowe uri iwawe ukeneye amaksesori y'izi telefone hamagara izi nimero kuri Samusanga 250 telefone bayikuzanira iwawe amaksesori bayakuzanira iwawe kuri 0788 384 8994 ubundi uhindura ubuzima hanyuma cyangwa ujye muri uriya muryango ureba imbere yawe ashobora kubura pasi yo kugera kuri iri shami ariko agahamagara izi nimero zikureka bakayimushyikiriza. Tusuhuze umusaza bitarura hari Nyamirambo yambwiye ati ndashaka telefone ihinduka narakutoye bamubwiye batise ko ari miliyoni igura na 100 arataruka aravuga ati nabaraga nk'5000 ndavuga ntibyiza birahenda nyamuneka ariko ushobora gusaza neza cyane atangiriye muri 5 urumva ko biba biri mu nzira. So ndabashimiye cyane rero ariko nshimira abafatanyabikorwa bacu mwibutsa ko uri iwawe mu rugo
cyane cyane mu mujyi wa Kigali gahunda niguma mu rugo ubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 kugira ngo tubashe guhashya icyorezo wijya gukwepana n'inzego z'umutekano uko nukwepana nazo ntabwo uramenya uhurira na n'iki kibura gasani icyo nakubwira cyo wakwepana inzego z'umutekano ariko corona nakwepa corona ibyo rero nyamuneka ngo umwana uzubwenge bamusigaye inogereza ntuzicwe n'inzara uri wowe mu rugo ngo kubera igahunda yaguma mu rugo igisubizo ni ahupa.net inkoko bayikuzanire delivery free kuyikuzanira ni ubuntu ibindi bisobanuro hamagara izo nimero ahupa bakugezaho inkoko yaba ihiye yaba imbisi ugiye kwitekera nta kiguzi kindi bagusaba nshimire iduka Samsung 250 riba ryamennyemo umufungo waryo nshimire ibitaro Genuine Reflexology Center hariya Kimironko nshimire ingufu Gin Limited yubahwe ibintu bigenda neza cyane so mukomeze mugire icyumweru cyiza nyamuneka ngo buriya ishuri ryanyu mu muntu yiga agahita umwicanyi ni ishyari iyo wamaze kujya kwiga ishuri ry'ishyari ngo wakurikiraho ry'uko ugiye kuba umurozi niyo mpamvu nyine ntagira ishyari abanyeshyari mwese mugire icyumweru cyiza muhahe muronge nuko nagiye